twongeye kubaha ikaze mu inshuti z'ikiganiro City Sports kuri 88 n'ibice bitatu City Radio inshuti ya bose. Ushobora no kudukurikira wifashije murandasi kuri wa3 akadomo City Radio akadomo rawa. Tariki 5 Ugushyingo ni isabukuru y'amavuko ya Abedi Pele. Abedi Ayew yavutse mu 1964, yamamaye cyane ku nyito ya Abedi Pele. N'umunyagana wahoze akina umupira w'amaguru mu gihe cyo hambere nk'uwabigize umwuga, ari umukinnyi hagati mu kibuga usatira izamu. Yabaye kapiteni w'ikipe y'igihugu ya Ghana igihe kirekire. Afatwa rero nk'umwe mu bakinnyi b'abahanga baranze umupira w'amaguru w'Afurika mu bihe byose. Yakiniye n'andi makipe atandukanye ku mugabane w'u Burayi, ariko izina ryanditse ubwo yari muri Lille na Marseille yanegukanye kumwe nayo igikombe gihuza amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'u Burayi Champions League mu mwaka w'1993. Abedi Ayew yavukiye ahitwa Kibi, nyuma akurira mu mujyi wa Dome, aho hose ni majyaruguru y'umurwa mukuru Accra wa Ghana. Yize ku ishuri ryisumbuye ry'Itamari. Baje kumuhimba rero Pele bitewe n'ubuhanga bwe mu mupira maguru, bakamugeranya icyo gihe n'umunyabrezil warakanyujijeho afatwa nk'umukinnyi w'umuhanga kurusha abandi bose mu mateka ya ruhago Pele. Abedi Pele rero ni umwe mu bakinnyi bake b'Abanyafurika bashoboye gukora izina riremereye mu mupira maguru ku mugabane w'u Burayi. Yatangiye kugaragaza ubuhanga mu ikipe ya Real Tamari yo mu gihugu cya Ghana hari mu 1978. Yaje kuva muri icyo gihugu nyuma yo kwegukana igikombe cy'Afurika cy'ibihugu cy'1982, yerekeza muri Al Sadd yo mu gihugu cya Qatar atanzweho $1,000. Nyuma yaho yaje kuzanyura mu ikipe ya FC Zurich yo mu Busuwisi, agaruka gato mu gihugu cya Ghana, ariko amakipe ya Kotoko ndetse na Hatsofak zinanirwa kumuha amasezerano, abona kwerekeza muri AS Drago Weme yo mu gihugu cya Benin. Aho naho yahavuye agaruka muri Real Tamari yo mu gihugu cya Ghana, ahamara igihe gihwanye n'umwaka umwe mbere y'uko yerekeza ku mugabane w'ubura mu ikipe ya Chamois Niyo, ariho rero yavuye yerekeza mu ikipe ya Olympique de Marseille. Ku rwego rw'amakipe yanyuzemo, ni mu ikipe ya Olympique de Marseille yagira ibihe byiza, yegukana kumwe nayo igikombe cya shampiyona w'Ubufaransa ubugira kane. Yanageze kumwe nayo ku mukino wa nyuma w'irushanwa rihuza amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi ubugira kabiri. Muri Marseille yari muri batatu bitwaga imbago z'iyo kipe, kumwe na Jean-Pierre Papin ndetse na Chris Wado, nibo batumaga iyo kipe ya Marseille hari igihe igeze kuba ari ikipe ya mbere mu mupira w'amaguru ku mugabane w'Uburayi muri za 90. Marseille yaje gutsindwa ku mukino wa nyuma w'irushanwa rihuza amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi mu 1991. Bagenzi be bari bafatanije baza kuva muri iyo kipe, ariko nyuma y'imyaka ibiri mu 1993 Abedi Pele n'ikipe ya Marseille baza gutsinda ikipe ya Mira AC ku mukino wa nyuma wa rya rushanwa rihuza amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi kuri Stade y'i Munich ku gitego kimwe ku busa. Nyuma yaje kuzajya muri Lyon nk'umutizanyo, anakiniraho kandi ikipe ya Lille. Na shampiyona y'Abataliyani yayinyuzemo kumwe n'ikipe ya Torino, no mu Budage rwose yari akinye mu ikipe ya Munich 1860. Abedi Pele yaje kuzashyira umukono ku masezerano y'imyaka ibiri mu ikipe ya Al Ain yo muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Mu rwego mpuzamahanga, Abedi Pele yakiniye Ghana imikino 73. Kuzageza mu kwa gatandatu k'umwaka w'2013 yari we mukinnyi wari wayitsinda ibitego byinshi 33. Umuhigo yaje kuzamburwa na Asamoah Gyan. Kumwe na Ghana rero yegukanye igikombe cya Afurika cy'ibihugu mu 1982, ariko ntabwo yigeze agira ubushobozi bwo gufatanya na bagenzi be ngo bajyane ikipe ya Ghana mu marushanwa y'igikombe cy'isi. Ariko niba hari umukinnyi waba wararanze umupira w'amaguru w'Afurika mu gihe gihwanye n'imyaka icumi hagati y'1980 n'1990, yaba ari Abedi Pele. Yanahetse ikipe y'igihugu ya Ghana ayigeza ku mukino wa nyuma w'igikombe cya Afurika cy'1992, aho baje gusezererwa kuri penaliti. Ubuhanga yagaragaje muri iryo rushanwa hari abemeza ko nta mukinnyi n'umwe wigeze ayobora igikombe cya Afurika mu irushanwa rimwe kumurusha. Uwo mukino wa nyuma w'igikombe cya Afurika 92 ntabwo yawukinnye, yari afite ikarita y'umuhondo yahawe muri kimwe cya kabiri kirangiza ubwo basezeraga ikipe y'igihugu ya Nigeria. Ariko mbere yaho yaratsinze ibitego bitatu binonosoye ikipe nka Zambia, Congo ndetse na Nigeria muri iryo rushanwa yasohotsemo, itangazamakuru ryaramaze kumuha inyito ya Maradona w'Umunyafurika. N'igitego yatsinze Congo muri kimwe cya kane kirangiza cy'iryo rushanwa cyagereranyijwe inshuro nyinshi n'icyo Maradona yatsinze Abongereza mu 1986 gifatwa nk'igitego cya mbere cyiza kuva umupira w'amaguru wabaho. Abedi Pele kandi yahawe ikamba ry'umukinnyi w'Umunyafurika w'umuhanga kurusha abandi inshuro 3. Anahabwa umupira ukoze muri zahabu nk'umukinnyi w'umuhanga warushije abandi bose bitabira igikombe cya Afurika cy'1992. Ugiye ku mukino Marseille yegukanyemo igikombe gihuza amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane wa Ryan Champions League mu 1993, Abedi Pele niwe watowe nk'umukinnyi wagaragaje ubuhanga kurusha abandi uwo munsi.
ni nawe mukinnyi kandi wakinnye imikino myinshi mu gikombe cya Afurika cy'ibihugu 21 aho ahagarikiye gukina umupira w'amaguru. Abedi Pele yahawe inshingano zitandukanye ndetse no mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu rwego rw'isi FIFA kimwe no murya Afurika CAF yari mu kanama gakuriye inyungu z'abakinnyi. Iwabo mu gihugu cya Ghana yaje guhabwa ikamba Order of the Volta nk'ishimwe ry'ishema yahesheje icyo gihugu. Abedi Pele kandi niwe wari kapiteni w'ikipe ya Afurika mu irushanwa ry'igikombe Meridian Cup cy'igihumbi 1997 ubwo Afurika yatsindaga u Burayi ibitego 2-1 ku mukino wabereye kuri Stade ya Benfica Estadio da Luz i Lisbonne muri Portugal. Uwo mukino wanarebwe mu bihugu 100 bitandukanye hirya no hino ku isi harimo 30 byo ku butaka bwa Afurika unakurikirwa n'abasaga 60,000,000. Abedi Pele niwe winjije igitego cya mbere kiza kwishyurwa na Vincent Guerin mbere y'uko bajya kuruhuka. Ariko umunyamaroke Mustafa Aji aza kwinjiza icy'intsinzi ku munota wa 78. Iryo rushanwa ariko bigeze mu mwaka 2001 ryaje kuzahindurirwa imikinire rigenerwa abari hagati y'imyaka 35 na 45 bihita binagaragara ko ryari rigeze mu cyerekezo cyo kwishimisha. Ubuyobozi bw'igihugu cya Ghana bwaje gusaba Abedi Pele kuba yaba umuyobozi w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri icyo gihugu ariko we arabyanga mu magambo ye yashimangiraga ko hari benshi bafite inyota kandi bamurushamo n'ubushobozi. Abedi Pele rero afite ikipe y'umupira w'amaguru aho iwabo mu gihugu cya Ghana yitwa Nania ifite intego zo kuzamura umupira w'amaguru ahanini mu bakiri bato. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Ghana ryigeze guhagarika Abedi Pele rimukekaho gutegura intsinzi mu buryo butanogeye ni igihe Nania FC yanyagiraga imwe makipe akomeye ya Okwau United ibitego 30-1 hari mu rwego rwo kugira ngo aboneke ikipe zazamuka mu cyiciro cyo hejuru cy'umupira w'amaguru wa Ghana. Uwo munsi kandi ikipe ya Great Mariners bari bahatanye yo yanyagiye ibitego 28 ku busa Tudu Mighty Jets. Nyuma akanama k'ubujurire kishyiramo ry'umupira w'amaguru mu gihugu cya Ghana kaje kuzamuhindura umwere kagaragaza ko nta bimenyetso bimufata. Umugore we Maha Ayu niwe waje kuzahanwa mu ruhare yagize muri iriya mikino yirukanwa ku ibuga mu mwaka w'2008. Abedi Pele rero azahora yibukwa nk'umukinnyi w'umunyafurika wari ufite umuvuduko udasanzwe akamenya gucenga byihuse agana ku musaruro agatanga imipira myiza ibyara ibitego n'igihe kandi baye ngombwa agataha izamu. Mu buzima bwe bwite Abedi Pele ni umuvandimwe wa Kwame ndetse na Sola Ayu bakinnyi nabo umupira w'amaguru nk'ababigize umwuga muri Hartsofak ndetse na Black Meteors. Abedi Pele kandi ni umubyeyi wa Andre, Jordan, Rahim na Imani ku mugore we Maha. Abahungu be Ibrahim, Andre ndetse na Jordan bakiniye ikipe y'igihugu ya Ghana. Andre na Rahim bo bari kumwe na Black Stars ikipe y'igihugu ya Ghana mu ishyamba ry'igikombe cy'isi cy'umwaka 2010 cyabaye muri Afurika y'Epfo. Naho Jordan na Andre Ayu bari kumwe n'iyo kipe y'igihugu mu irushanwa ryakurikiyeho ry'igikombe cy'isi mu 2014 ryabereye ryo mu gihugu cya Brazil. Abedi Pele rero yegukanye ibikombe n'amashimwe atandukanye mu makipe yose yanyuzemo ariko no ku giti cye afite amakamba atandukanye harimo ko yari mu bakinnyi 5 baranze amateka w'umupira w'amaguru wa Afurika mu kinyejana cyose cya 20. Mu gihe cye cyose rero yanyuze mu kibuga ibihe bye byiza cyane haba ari ukwegukana ariwe kandi wagize uruhare runini irushanwa ry'amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi kumwe n'ikipe ya Olympique de Marseille hari kuno kwenesha 6 gicura igihumbi 1993 kuri Stade ya Bayern Munich kera yitwaga Olympia Stadion. Ni umukino wabonetsemo igitego kimwe ku busa ku mupira Abedi Pele yaratere muri koruneri winjizwa neza na myugariro Basile Boli. Ikipe ya Olympique de Marseille byatumye iba ikipe ya mbere mu mateka umupira w'amaguru w'Abafaransa no kugeza ku munsi wa none yonyine yashoboye kwegukana icyo gikombe cy'irushanwa rihuza amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi Champions League. Umwaka wakurikiyeho Marseille yaje kumanurwa mu cyiciro cya kabiri iregwa kugura umukino wa shampiyona yihuje na Valenciennes ariko ibyo ntibyarebaga igikombe yatwaye cyo ku mugabane w'Uburayi. Uwo mukino wa nyuma kandi Marseille yegukanyemo igikombe ku mugabane w'Uburayi wibukirwa ko ari nawo wa nyuma kuri utahizamo Marco van Basten wagizemo ikibazo cy'imvune ku munota 86 ikazamumaza imyaka 2 hanze y'ikibuga nyuma akazahitamo kuva mu byo gukina umupira w'amaguru nk'uwabigize umwuga. Marseille y'icyo gihe yari ikipe yubakitse cyane iyobowe n'umutoza w'umubiligi Raymond Goethals wari warashoboye kubaka ikipe itajegajega mu izamu ryayo harimo Fabien Barthez akaza Jocelyne Angroma wanyuraga inyuma ku ruhande rw'iburyo harimo kandi Eric Dimeco hakaza Basile Boli na Frank Sozi harimo kandi Marcel Desailly Jean-Jacques Eyedile Alain Boxic rutahizamu Rudi Voller Abedi Pele ndetse na kapitene Didier Deschamps. Ibyo bigwi bya Abedi Pele nibyo bimushyira mu bakinnyi 10 b'abahanga baranze amateka mu mupira wa Afurika mu bihe byose.
nubwo byagiye biba ingora bahizi ku bakinnyi benshi b'Abanyafurika kuko bigaragaze bandika izina ridasaza amateka y'umupira w'amaguru w'isi muri rusange, ariko hari bake bashoboye kubigeraho kandi mu buryo bw'ubuhanga n'umwimerere, haba ubwo ku giti cyabo ndetse no guhuza na bagenzi babo mu mukino rusange. Ni urutonde rubonekamo Samuel Tofisi, umunyakameruni wavutse muri 81 ukinisha n'amaguru yombi. Ni umwe mu bakinnyi bake b'Abanyafurika begukanye ibikombe byinshi mu buzima bwabo, harimo rya rushanwa rihuza amakipe ya bambere iwayo ku mugabane w'u Burayi. Eto kandi yanegukanye ikamba ry'umukinnyi uhigabandi hano muri Afurika ubugira kane, yegukana igikombe cya Afurika cy'ibihugu ubugira kabiri, twara umudari Olympic wa zahabu kumwe n'ikipe y'igihugu ya Cameroon mu mwaka w'2000. Ibyo bisanga ibikombe bya shampiyona n'iby'ibihugu yakinnyemo mu makipe nka FC Barcelona ndetse na Inter de Milan, yanegukanyemo kumwe nazo igikombe cy'amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'u Burayi. Ni nawe mukinnyi w'umunyafurika wijije ibitego byinshi mateka yose y'irushanwa ry'igikombe cya Afurika cy'ibihugu. Undi mukinnyi ugaragara kuri urwo rutonde rw'abakinnyi b'abahanga babayeho kurusha abandi hano ku butaka bwa Afurika harimo George Weah. Yibukirwa cyane ku gitego yatsinze ari muri Milan AC muri shampiyona bahuye n'ikipe ya Verona muri 96, aho yacenze ikipe hafi ya yose kuva ku rubuga rw'amahina rw'ikipe ye. Ishyiramwe mpuzamahanga ry'ibarushamo bari mu mupira w'amaguru niwe ryatoye nk'umukinnyi wahize abandi bose ba Afurika mu kinyejana cyose cya 20. Ni nawe rukumbi w'umunyafurika washoboye kwegukana umupira ukoze muri zahabu Ballon d'Or n'ikamba FIFA igenera umukinnyi w'umuhanga kurusha abandi buri mwaka, yabigezeho mu 1995. Mu gihe no ku butaka bwa Afurika yahawe igihembo cy'umukinnyi w'umuhanga ubugira gatatu, yinjije n'ibitego bisaga 200 mu gihe cye cyose, kandi yamaze yaranze gutatira ikipe y'igihugu ya Liberia nubwo atashoboye kwijyana mu ifamo y'igikombe cy'isi kubera ko nta bandi bakinnyi yagiraga. Mu gihe cya none George Weah niwe perezida w'igihugu cya Liberia. Urwo rutonde kandi rw'abakinnyi b'Abanyafurika b'ibihe byose ruriho Roger Mela, ni umunyakameruni yavukiye Yaounde kuri 20 Gicurasi 1952. Hari igihe cyageze Roger Mela agafatwa nk'isura y'umupira w'amaguru wa Afurika. Ni n'umwe mu bakinnyi bake kandi bashoboye gukora izina rizaramba mu mateka y'igikombe cy'isi cy'umupira w'amaguru. Ku myaka isaga 42 y'amavuko niyo mukinnyi ukuze washoboye kwinjiza igitego mu irushanwa ry'igikombe cy'isi. Muri rusange mu buzima bwe Roger Mela yinjije ibitego 338 mu mikino 794, anegukana igikombe cya Afurika ubugira kabiri. Mu 1990 kandi Roger Mela yari mu ikipe ya 11 z'intoranwa b'igikombe cy'isi uwo mwaka. Abenshi bakurikira umupira w'amaguru muri Afurika bahuriza ko nta mukinnyi waba warabayeho wahiga Roger Mela mu kinyejana cyose cya 20. Undi mukinnyi ugaragara muri izo mpaka zo kumenya abakinnyi 10 b'abahanga babayeho mu mupira w'amaguru wa Afurika ni Austin Jeje Okocha, umunyanigeria wavutse mu 1973. Ababonye Jeje Okocha mu kibuga bahamya ko nta mukinnyi n'umwe w'umunyafurika waba warabayeho unonosora umupira ku kirenge nka Jeje Okocha. Wegukanye n'igikombe cya Afurika kumwe na Nigeria mu 1994, akanayihesha umudari Olympic wa zahabu nyuma y'imyaka 2. Igihe kinini ubuhanga bwa Jeje Okocha bwatumaga agereranywa inshuro nyinshi n'abakinnyi b'Abanyabrazil. Urwo rutonde kandi ruriho Sami Kufur, uyu myugariro w'umunyagana yavutse mu 1976. Ni umwe mu bakinnyi bake b'Abanyafurika bashoboye gushinga imizi mwimwe mu makipe akomeye mu mupira w'amaguru ku mugabane w'u Burayi, kuko yamaze imyaka 12 hamwe n'ikipe ya Bayern Munich yegukanamo ibikombe bya shampiyona 4 n'ikirushanwa rihuza amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'u Burayi mu mwaka w'2001. Rabah Majer ni undi mukinnyi w'umuhanga w'umunyafurika washoboye gufatisha mu mupira w'amaguru ku mugabane w'u Burayi. Afatwa nk'intwari y'ikipe ya FC Porto yesheje igikombe gihuza amakipe yabaye mbere wayo mu 1987, atsinzemo n'igitego cy'agatsinsino uburyo bwaje kuzanamamara ku nyito ye Majer. Muri rusange rero Rabah Majer yinjije ikipe ya Porto ibitego bisaga 150. Ni nawe wahawe ikamba ry'umukinnyi w'umwarabu w'ibihe byose mu kinyejana cyose cya 20. Abakinnyi b'abahanga b'Abanyafurika ntawabarondora ngo abarangize. Hazamo nk'umuzamu Esamu El Hadary, umunyamisiri wegukanye igikombe cya Afurika ubugira kane. Haza kandi Osamu Hasani wafashije ikipe ya El Ahly kwegukana ibikombe 13 bikayigira ikipe y'ibihe byose hano ku butaka bwa Afurika. N'umuzamu Thomas Nkono yaza kuri urwo rutonde, ruriho kandi umunyamisiri Ahmed Hassan ufite umwanya wa mbere mu rwego rw'isi nk'umukinnyi wakinnye imikino myinshi mu rwego mpuzamahanga 184. Iki cyegeranyo wagisanga kuri YouTube channel Muramira TV. Kanda ahanditse subscribe kugira ngo ujye ubu wa mbere kumenya igishya kigiye kuri iyi channel, ube watanga n'inyunganizi. Kwanga zenguruka amakipe atandukanye byatangiye kuba byiza muri za 91, kuko ageze muri Marseille ko Pata Paris wamuguze nka president aramu Bernard Tapie yamugejejeyo bisa naho byanze babanza kumutiza muri Lille. Lille agenda asanga abo bawe twa ba Joselia Ngoromora mwibuka cyane na Bernard Rama w'umuzamu.
icyo gihe rwose zero zose yararyoshye kuko Abedi Pele ndumva mbere uko ajya muri Real sinzi bitego imikino 13 yayimaze nta gitego ratsinda ubwo ramu kugaruka muri Marseille za rwose nta hari intyoza ari kaganga kuko umutoza Franz Beckenbauer wayitoje za guhita agenda haza Gotal kuri ya match San Siro kimwe cyakane kirangiza bakina Mirase nibwo yigaragaje rwose acenga impyiko zaratakaraga ariko gusa Abedi Pele mpamvu atatwe igikombe cy'Afrika ni ya mategeko y'amajone atarajyanaga n'umuntu bombe batasi bagabitwe na n'icyicu rugezemo ubundi iki cyenda kabiri uziko bagikinye ariwe bari barubahetse kuri finale ataje ko muri demi finale yabonye umuhondo bamuhaye umuhondo asiwe mu kino wa finale byavuga ko ngo yatutse umusifuzi avuga ati nge ntago nyantukana ati sinzi nagenye kubaza umusifuzi impamvu mpaye ati ikoso sifwe ko ntacyo nkoze ahita mukubita umuhondo siba finali none ko Divara akavuga ngo yasigiye finali kugira ngo atinye ko Divara koko yari ikomeye icyo gihe ngo atatsindaga nanjye nize kwisoma muri kwa ku ibyo bintu ya ngibyo ngoko rero uyu munsi tariki ya gatanu zo gushyingo havuka abantu benshi kandi bakomeye muri sport harimo nka Lennart Johansson uyu yari perezida wa UEFA imyaka 17 niwe wazanye Champions League twese dukunda niwe wazanye buriya Champions League Champions League nkirushanwa yabagaho ariko pe décret de champion haza ikipe imwe muri buri gihugu urumva nako kumbya rimeze ariko iyi format ya champions iri gufata ya mbere wayo bitewe n'ubukana bwa champion mu mwaka 2023 handi byira handi enye biryoshye cyane navuga ku champions iri nishamwa rituraza amajoro ni Lennart Johansson no yaratabarutse mu minsi ishize yapfuye 2019 yavukiye Stockholm rero muri Sweden mu 1999 tariki nkiyi yigeze no kwiyamamariza kwa president wa FIFA mu 1998 atsindwa na Sepp Blatter wari SG wa Ferwafa mu nyamabanga wayo wa FIFA niwa mutsinze Sepp Blatter nawe rumaze imyaka myinshi kuko yageze muri za 70 na afite imirimo igiye itandukanye yobanye umunyamabanga wungirije aza kugirwa umunyamabanga mukuru ariko Joao Havelange president wa FIFA wakekerezaga ko wenda hari amanyanga yabarakoze ngo se ategereje umuntu waba yibo yaba yibonamo wazamusimbura kugira ngo bitarabura ashyiraho umunyamabanga nawe yari yarazamuye Sepp Blatter ariko rwa rugamba rukomeye kuko Lennart Johansson iruhande rw'inyuma ye hari abadage bakomeye bano ba Beckenbauer bamuri inyuma bavuga ati tuzakugwa inyuma amazi igihe kina yobora UEFA bari bazi ko ari butsinde amajwi bundi yamutsindishije Lennart Johansson yavuye hano mu Rwanda ngo mwari mubizi ni siza kayizari wayatanga uti byagenze gute ni kuri ni reality siza kayizari yari umuyobozi wa Ferwafa icyo gihe rero uzi ko nama telefone yabagaho ku buryo waporosha nk'umuntu hawarere shakaga izindi nzira zose bagiye kudakude bari bahatanye Sepp Blatter ushyigikiwe na Joao Havelange n'abandi bantu muri Amerika y'Amajyepfo cyane cyane nabandi bantu ubwo bagiye batandukanye biterwa naho babiyamamazaga ariko akazana Lennart Johansson w'abanyaburayi bose urumva ibihugu by'uburayi ni nkaho byari biri inyuma ya Johansson nubwo na Sepp Blatter ari w'iburayi ariko bamufataga nk'umuntu wa FIFA ya Joao Havelange barakuru ariko habura amajwi atanu niyo baburaga bari kuri sondage bakaba ati nyamara turabura yangana nibwo rero afande siza Kaiser yiyongoje arababwira ati aya majwi nyabahaye biragenda bite nka koriki muri tayari kuyabona baramubwira ati tayari ikigoye ni uburyo abantu bahura kuko nicyo cyari kigoye robbing yarabonekaga cyane bahitaga bagufata kuko washobaga kurira indege ukajya ahantu bakibaza iki kujya ngiye kureba perezida uyu n'uyu uyu n'uyu Sepp Blatter ubwo nuko byari bimeze barimo mu robbingira amajwi siza bagira inama aravuga ati twebwe dufite igikorwa mu Rwanda cyo kwibuka nzatumira ba perezida benshi muri za federasiyo za Afurika jyewe icyo nzakora ni ukubahuriza kuri hoteli diplomate ariko bayitagara iyi Serena y'ubu cyangwa nita konti nita konditorije vuba buriya genye ziri diplomate hoteli ati rero mwebwe muzaza mwimenyanire mwiganirire ibyo mubabwira ariko ntawe uza kuko muzaba mwaje namwe nko kudufata mu mugongo nko kudushyigikira ntawe uzavuga ko mwari mugiye kwaka amajwi nuko niwo mupangu yabahaye arababwira nabari batumira muzaze rwose buri muntu wese yazaga ku giti cye amutumira rwose urumva nko rwose muduvuga inyuma natwe bo mu mupira mu gutyo perezida wa federasiyo bagenda baza w'abasomaliya wasomaliya yaranigambye yariye $120,000 by'amadolari icyo gihe 98 ni menshi cyane umuntu waje nzareba neza niba yitwa ni umudage ariko ari muri FIFA ni wari waje ari kumwe na Sepp Blatter ndumva icyo gihe yaziye kuko yanasuye
Mugira cyo gihe cyangwa yaje n'inyuma yaramaze gutorwa. Kwesuye urwibutso rwa Murambi. Sepublateri yagiye ndabyibuka. Yagiye nibyo. Ariko delegation yaje kubona n'aba president wa federation ubwo bahuriye bose kuri kurya ku meza hari muri diplomate. Ubwo rero baraganira ati ndabona twese tusa nabaziranye wowe uri umukeje ubati nange ndo muri FIFA ubwo abantu muri federation yabonye umuntu muri FIFA icyo gihe n'ubwo ngubu maze ugibona naba ba Olivier yifotoza kuri wo muri Afrika y'Epfo kandi kirango ugiye ubona ka postinga yuri kumwe n'aba president wa FIFA abakome mu mupira president wa FIFA papa president wa munyamango wa Roni n'abantu banini banini bari mu bintu bitandukanye ubwo urumva ntago bari bwaguruke ataba baganira nyine ku meza n'uwo muntu wavuye muri FIFA aje kurobingira ba blatera majwi bagira gutya ubwo yari afite envelope aherezo y'ibihumbi ijana na birenga undamuherezo undamuhe basezenga inshuro nk'igihumbi basaga kuko sirumva ababyeyi kandi ntabwo yabahaye ati muzadutore yaravuze ati kuba duhuriye hano natwe reka tubagenere nk'akanuka kika motivation kishimwe byonyine muragaragara ko muri umuryango wa famiye wa Futu niba mwaje kwifatanya na Fande Siza ndetse n'u Rwanda muri rusange rwose muri abagabo mwabanye namwe hari amafaranga tugiye kubaha ntabwo ari ruswa urumva muyafate nimubona programu yacu ari nziza muzayitore nimubona atari nziza ntimuzayitore ariko mubonye ka motivation base buri umwe ngo yaragendaga akagaruka ati nari asezera avuga ati rwose murakoze babyeyi iki akagenda mukanya akagaruka gusezerana kandi amafaranga yafite ubatse mu mahoteli abandi bagize uwo muri Somalia sinzi niba ngo warubatse iki ariko ejo bundi yinyuzemo arabisobanura uko byagenze waruye icyo gihe i Burundi hari hajeho bita Aimé Moses baransananiye nawe se yarasezeye gatandatu menyari ijoro makumyabiri amafaranga arenga agakijya gihe kuko ndibuka ko muri Tonga muri Tonga perezida wo yubakiye hoteli ahubwo akajya kodesha hoteli akajya kodesha federasiyo ibihumbi 20 none se Ferwafa iriya ofisi yubatswe 2004 2004 yakoreshejwe miliyoni 420 urumva ko y'icyo gihe nubwo nayo yaba ari menshi bashobora kuba barayitubuye barayitubuye kuko ni ikintu cyari gihagaze nta usinzira ibyumba byabo uzabona ni amatriplex bagerageza kugenda bacamo agashyiramo triplex kugira ngo batandukane n'undi ku muntu wabyubatse ubwo ba Selesene bazaho uko babigenjeje bari muri federation ariko urumva ko kubaka ofisi cyangwa se kubaka hoteli ku 2098 automatique cyane nk'uwo wari muri federation ariko basezeye batyo bahakuye amajwi arenga 10 kandi bashaka gatanu nibwo mbanda Jean Daniel wari umunyamabanga mu president wungirije muri vice president wa Ferwafa na Siza nabo bahise batumiruzwa izirici kujya kuganira na nyuma y'amatora ariko bavuga ati ko mwadukoreye bino bintu tubaha iki bari bazi ko bagiye kugenda kubabwira ati muduha amafaranga kuko bari bagennye n'ubundi wenda buri yishimwe Siza arababwira ati twebwe icyo twatoye ntabwo twabikoze kugira ngo muduha amafaranga ntabwo twaje kugurisha amajwi oya twebwe ntagaruka abanyarwanda duteye titwe twatoraga icyo bitara continuity twabonaga programme mufite itagombye guhagarara gutyo bikomeje muri no murongo ntacyo bidutwaye nuko nguko byagenze ariko barabahembye bari kubitiswe gutyo kuko babahaye imyenda y'amakipe 150 nuko ngo amakipe y'abana 150 si yayindi ubwaza ama container mu magodio mato mate u plastique sinzi ko byagenze ariko ndibije kuganira na Fande nyirizina Siza arambwira ati bari nyinshi baranayibye ati najyaga nk'i Burundi nkayasanga nagiye nasanga bari ariko ko nemo waje ntese amakipe 150 ko ndumva ntawe twaba twarigeze tubona yaratanzwe imyenda icyo gihe nyine ariko se 150 urabyumva ariko amakipe 150 nuko ngo ufashe ikipe imyenda yo y'imiguru nk'uko rewe sport yambara byose nibyayo ni kuko bazanaga godio amasogisi aka training nakantu ko gutwaramo harakantu kameze nk'agakapo gato yakabakangana urwara byaratanzwe pe kuko icyo gihe biza biherekejwe na sheke ya miliyoni 800 z'amayero kuko barabifashe icyo gihe amafaranga yakoreshejwe muri sekafa 1980 1800 by'amayero ni menshi yashoboka ni imwe mu yakoreshejwe muri twakira sekafa 1990 mwaka ukurikiye igihe ariko muri sekafa 1990 igihe cyari kikini yubaka nta amafaranga cyari cyagire mbega operation yari operation ikomeye yari ryoshye ya ubwo rero na Ti Johnson wagize wari kuba yarapfuye 2019 yaza kuba ariho yari yavutse mu 2019 ubwo yagiye kuza imyaka 90 hashize imyaka ibiri apfuye ariko yayoboye yafatwe tumuze kuri Champions League n'uburyo yaragiye kujya muri FIFA akabaraho gato kuko yarafite projet nawe yarafite deposit nuko ngo amafaranga ya projet n'ama banki n'ibyo byongeye kumuha byari byamuhaye miliyari 9 ko natorwa ariyo bazamwe investisamo kugira ngo ayo avugurure umupira ngibyo nguko
uyu munsi havutse Cesare Luimenotti umunyargentine watozaga Argentine itwara igikombe cy'isi 78 yaragitwaye cya mbere havutse Oleg Brokine uramuzi n'umunya Ukraine shokora twayeho na Ballon d'Or Oleg Brokine nduva mu bantu bafite Ballon d'Or Alejandro Sabella uramuzi yavutse 54 toza Argentine ikipe y'igihugu agasaza kameze nka vampire abantu baje bareba hari filime nabonye wayita ngo ukira turakura ni vampire ariko ndiko Stephen Helsing wayita ngo ukikwere ntabwo ari Dracula sahori n'umeretse kuzima zifite n'amaseri menshi ntabwo ari Dracula sina Van Helsing ubwo ndindaza kwibuka neza vampire nihera ariko ni gice nk'icyakanga harimo gasaza kameze nka Sabera ona Sabera nuko arayimereye nabura busatsi bwe bw'umweru ahubwo aracyari hora ndaza kureba Sabera yarapfitwa na rukwanda rabimenye none se umuntu ufite filime nzi y'ama vampire arimo umuntu ufite udusatsi tumeze gutya ko yikarero ngo tane ni rongo tane wifuze neza cyane niwe rero nakuriya niko ameze Sabera aracyariho aracyari umuse mbibona mise mubona nanjye mbona Nayimu uramwibuka Mohamed Ali Omar Amar ubundi yitwaga Nayimu wakinye muri umwe Espanyol akaza Dado Proso uramwibuka wavutse 74 nawe naci muri za Monaco umunyakurasiya yigeze gutsinda ibitego bitanu muri match imwe ya Monaco niba ni bine bakina na n'ikipe yihera bayitsinze 8-2 ko deshe katari Deporo Deportivo La Coruña ko deshe niyo tuzaga Monaco icyo gihe mbona ba jury uyu munsi ni anniversaire yitwa Eliud Kipchoge umunyakenya wa mugabo nyanyagira kubi arase kuri marathon uwa mbere binavuga ko mu mateka yo gusiganwa ashobora kuzageza igihe ariwe number 1 ku buryo butagibwa impaka ubu benshi baracyamugeranya na ba Bebe Bikira na ba Wanjiru na ba no mu Seracia rya uno wasiganwaga muri Ethiopia Aire Seracia abaho wasiganwaga atari umuyobozi yitwa nde Kebre Aire Seracia Kipchoge yavutse 84 na Casper Schmeichel umuhungu wa Peter Schmeichel yavutse 86 ingwe yarindira Leicester City. Hari umutaramu wavutse 88 tariki nk'iyeshanu z'ugushyingo witwa Virat Kohli. Virat Kohli niwe mukinnyi wa cricket ubu wa mbere ku isi nk'uko tuba muri futu ngo ni Messi cyangwa Cristiano muri cricket nta mpaka zihari ni Virat Kohli ni umuhindi. Tumva nibyo avukiye Delhi Sabera yarapfuye nyaboneka tariki 18 z'ukwa 12 2020 no kushize papa nibyo di Sabera imana mu hiruko ridashira bibyo ya harabandi bavutse kuri uyu munsi hari Marco Verratti umusore wa Paris Saint-Germain ndetse n'ikipe y'ugo Butaliyani hari uwitwa Jean-Pierre Papi umusore wo mu Faransa hanyuma hakaba Takehiro Tomiyasu uyu nguyu ni wa voisine umusore w'ikipe ya Arsenal ukina ku ruhande umudefenseri uzafata Cristiano wenyine uzashobora ni wa voisine Jean-Pierre Papi ni mu Faransa rutahiza muri 90 birahira bagize kuko Jean-Pierre ashotaga gusa namugaye ko atabajyanye muri mondiali yo muri 94 kandi yamwe mu bantu bari babahetse rega kijya giye bakubiswa igitego gitunguranye Miri Kostadinov. Bateye koroneri. Koroneri isohoka. Ari Ubufaransa buyitera. Isohokamo contre-attaque. Cyane. Yita ibyara igitego. Miri Kostadinov. Ku munota kandi wa munota utishyurwa. Yes, abantu mwagize za yubire. Barimo ndetse hari umumama twiganye muri groupe y'Ubutare kera yitwa Marie Fidèle Umuhire. Yagize anniversaire. Hari n'undi mumama mwiza cyane yitwa Muteteri Yvonne nawe ntiyiyime abamuzi mu muhe fracture ndayishyura mu gihe rero Pascaline Manirakarama nawe yize muri groupe scolaire hari butare yize no muri kiste minsi yashize Pascaline rero Imanirakarama nawe tekeza ko ngose yabaye rubavukiretse niba rihimutse ku mpamvu z'umuryango Pascaline Manirakarama nawe yagize yubire hari umutaramu ita Andre Mberabahizi abantu bajyaga bajya muri fantastic hariya muri restaurant bazi inkoko yaho y'umuceri uwo muntu wabaga uri behind ninde wabaga iyo nkoko y'umuceri ninde wayikoraga yitwa Mberabahizi Andre oya kandi yabaga imeze neza cyane n'abandi mwagize anniversaire muri benshi Imana ikomeze ibahe kuramba no kuramuka mwinywera broke beer broke n'inzoga nziza iri ifite 5% kuri concentration y'inzoga iri muri premium raga beer za nzoga zambukiranye imipaka ahantu hose mu gihugu gihugu kazisangaho kandi zidatera umutwe zidatera umuhumuro mubi mu kanwa iba muri kaneti ndetse no mu icupa naryo ryafunguzwa nk'intoki rukuntu karaga kaneti n'inzoga isirimutsa hose mu birori mujye muyitabaza broke beer kuyihamagara ugira ngo wendi kugereho ukayimuka yifiringa ikagusamaza kuko ntawe itamaza
nuko hamagara no nimero bakugeraho ne buri butiki kuri restaurant uri hoteli cyangwa kabari hamagara no mu kugiti cyawe niba ushikene ni karita imwe uhamagara no nimero bakabigufashamo aho uri hose mu gihugu ni Broke Beer nimero 08 1581 5184 ntabandi ariko bagize anniversaire yabandi arimo Fifi Wizera n'umunyamakuru mugenzi wacu Mandra Fifi Escase hari ya kugishushu harimo Manira mbona Iraclide Murekatete Drosser na Senga One Store Dushimira Gifankus Limited iyi niyo societe rukumbi hano mu Rwanda ni company ishobora kubaka bya bibuga byo muri Raba muri Gome ku buryo ugira umusanzwe bita nka tapi bisa n'ibikandika hano ho gusiganirwa kuri piste ushobora kugwa ntugira ikibazo muri bibuga bya basket za volley na za handball biba bimeze neza cyane abigo rero nabonye ibigo nibike cyane bibifite n'ibindi bigo by'amashuri mutera imbere muve muri analogue ruke gukinisha ahantu ibintu byajemo imiswa nibike kandi ntibinahenda ugiranyije ko bakika ikibuga gisanzwe n'ibindi ko bikorwa abagiye babikora ni henshi cyane nabonye ariyo bakoze sous-traitance bo bakabira bibuga bya kuri School of Excellence hari intare mu Bugesera nibo bubatse ngo aba Gifankus Limited iyi societe ikorana n'iy'abashinwa yitwa Guangdong ya mbere ku isi muri ibi bintu bakaba rero baracyubatse ibuga mu ruguru ya gare mu babikira ruguru gare y'i Remera buri harimo ikigwa ryo ruguru utaragera ku muhanda wa kaburimbo ruguru no yikore no Notre Dame baracyubatse ndetse nuko harwo hamakira hari nibo ba mbere rero aba directeur abantu mushaka kubaka ibuga mu bakibuga bijyanye ejo abantu batagucikaho cyane rwose muhamagara Gifankus Limited aba inzobere ku bibuga bya Raba bino bikoze muri Gome niko ubundi bayita mubahamagara nimero yabo ni byiza no kubireba cyane ubona gifite ibara risobanutse nibirabo ni 0782 1 3 4 6 turahera hese aya makuru y'uyu munsi kari henshira turahera he ko twigeze hari Europa League nabonye amakipe nka Roma ntiyatsinze za Sociedad amakipe hari amakipe manini yasebye Roma rishe muri nyarishi musifuzi penalite ebyiri babibye batabahawe banganyije bibiri yari igitego batsinze mu minota nk'itatu ya nyuma Antonio Conte nawe rero atangira atsinda muri yarya rushanwa rindi bya Europa Conference League kuko umukino rwose abafana bari bazanye amadrapo y'Ubutaliyani hariya kuri stade abakomera amashyi mukomera amashyi gusa icyantumwe nuko abafana byageze bakabasura muri stade arano barwanya abafana bafana ba Tottenham n'abinyikipe bibaki basoramo bose se cyangwa ni bamwe nabo basohoye muri run stand yose bayisohoye ba police barwanya iyi weekend yo bizaba biryoshye harimo matches zikomeye nka Man City zatsinda Man U cyangwa binganye cyangwa City tsinde United tsinde barimo tangiye guhabuka mugira ngo ndakonfirime Pascal bakomeye no tuzaba turi kumwe by the way muri weekend zaze jo kwa gatandatu kudufasha gusesengura certi bibazo biba nko mu mafederasiyo cyane cyane nka atletisme isa nkaho itabaho uzi ko federasiyo ya atletisme ariyo federasiyo isa nkaho ari baringa kandi yakagombye kuba ahubwo dufite abantu bari gusiganwa hirya no hino cyane ni imwe muri siporo ubundi atletisme imwe muri siporo zo zihendutse zoroheje kuba wakora igihe hari abantu bayigufashamo ibyo byose rero n'amashampiyona muri aka karere voze ntuhari ndiyo wese si Champions League y'abagore ari cyo yiziho izatangirejo Champions League y'abagore muri Afrika ntigomba kubera muri Maroc se ni Maroc ni Misiri muze kundebera ariko iratangira kandebe ni ubwa mbere giye kuba ye Champions League amakipe nka za Mamelodi tuzatureba uko bigaragaza ye baba we ubwo rero reka twinjire muri ibyo byose mukanya ndaje babwira ubundi jewe n'umutara mu bita patosi twavuganye ko uyu munsi guhera uyu munsi buri munsi tutaduhatana ku bijyanye no gutanga shwadiro patosi yigize inzobere muri betting yigize na jua mwari mubizi arijya mu muzungu no afite iPhone nshya yaguze mu muzungu oya nshya isa nka hari nshya ibihumbi 500 yarabirekuye arabati ndayiguze ntabwo uri mu mukire uyu munsi ro patosi musesenguzi bwe yatanze odi ya kabiri n'ibice 10 ayiwe ayishize bakayakuwa kabiri mbese si urashaka ko bitanga none se mbese uwise inyungu yavuze ko ikipe yaranse mu Bufaransa iri butsinde cyangwa ikanganya ariko kitatsindwa ubwo ni double chance ya Lance irakina nande banza umve Lance irakina na Troyes kandi Lance iri mu rugo Lance irabikora ibyo yavuga ko Empoli itari butsindwe nayiranganya cyangwa itsinde
Empoli yivuga hiki nayo? Empoli na Genoa. Nawe yahaye double chance Empoli. Hari ndi yahaye double chance rero neshatu ni Mayence kandi yakira mu Senegalade batch. Mayence maze iminsi itwa neza mu rugo. Gladbach kuva champion yatangira atsindira imwe hanze. Kugira ngo nicyo yagendeyeho. Ubwo rero Patosi ibyo yavuze ni double chance za ya makipe atatu. Lens, Empoli na Mayence. Ubwo abantu bashobora kujya kuri website www.umufana.com bagasangaho wenda batari byumvise neza. Ndiyo. Ndiyo cyangwa si ndiyo? Ndiyo. Ubwo rero ibyo byose ariko nanjye namucharengeze ndavuga nti nanjye ndatanga odi noneho ya kane n'igice. Nti wawe uri mu big wewe. Niyo ngiyo niyo abantu baryamaho. Bakwemera bakanashya. Je natanze igikubo cya kane n'ibice bitanu ariko kiyongera kugiraho odi bikaba byagera no muri gatanu ziko hari ukuntu bongera bonus muri betting. Mvuga ko uyu munsi amakipe Aston Villa na Southampton bari bwinjizanye. Urumva risk. Navuze ko Mayence na Montenegrad batch yo match igice cya mbere kibonekamo nibura igitego. Nibura over 0 n'igice. Mvuga ko Atletico Madrid bambe Bilbao na Cadiz match yose iri burenzemo igitego kimwe over ya kimwe n'igice. Kandi vuga ko Lance iri bucyure noneho byandi bya double chance yese nabivuze. Lance iri butsinde trois full. Urabyumvute? Yes kwa Aston Villa na Southampton. Over kuboneka igitego muri match ya Mayence na Gladbach mu gice cya mbere ariko cy'umukino Bilbao na ikaze kuko inakubiye nduvuga ngo Bilbao niyo nini Cadiz ni gikenyeri imatch ikabonekamo igitego kirenze kimwe over ya kimwe n'igice Lens igakira match yose iyo ni odi ya kane n'ibice bitanu hafi gatanu ubwo abatabyumvise neza mujye kuri www.umufana.com murabisangaho ariko buri munsi gena Patosi nta munsi dusiba buri munsi gena Patosi mugisha Patosi tuzajya tuba twabyemereye iyo website umufana.com tuzatubohereza icyo bita Shwadiro yes mubahamadora betting tips buri munsi mukubiteho rera abantu bajye guterekaho reka twikoze mu gihozo supermarket duhite tuza tureba amakuru agiye anyuranye ya hano mu Rwanda hari byinshi tuza kuvuga harimo na arbitrage turaza kugira icyo tuyivuga uko mwayibonye mu izino jurunezi zibanza ebyiri nibura umuntu aragenda afite experience uko yabibonye tubibutsa ko igihozo supermarket nta kintu kitarimo nagiyezeyo ndi kumwe n'abana bakavuga bakabona imodoka n'amagare na moto by'abana amatapi yo mu nzu za tapi nziza ariko za VIP ibicuba bya kizungu mwarebonye binini binini n'ibirahure by'ingeri zose zinywa za champagne mari wine na marikere n'ibindi mwabonye intebe zo mu nsengero mu bubari no mu makwe mubona ameza yo mu bubari mubona indobo nini n'ibigega mwabonye ibi amafunguro y'ibisimba ibikinisho by'abana amavarize y'ingendo indabo na vase bya kizungu bidasaza amaparufu amapasa amararonje imiti y'inkweto uburoso ibintu byose amatara ya kijyambere n'andi nka yandi bashyira muri rumu mujya muyabona muri chambre igihozo nasanze ibintu byose birimo za piscine bahaga bakashyira mu nzu nazihabonye byo gukoraho za siporo baryamye igihozo ni marembo ya kirega kimironko basanga ibintu byose umugeni yakena agiye nko gukora ubukwe byo biti bishyingiranwa kera babyitaga amajyambere harimo amasafuriya n'amasahani n'amaterimosi amaketoza amashuka n'amakuvurera ibintu byose amayesume bijyanye n'igihe ariko utazajyana agasume mu rugo abantu bagasigara bakuryanira inzara ugenda wigla gaz amahoteli namwe muhahahire kuko ibyo ndi kuvuga biri kuri standard mpuzamahanga mashine zigenda zitabazwa mu buzima bw'umunsi ku munsi nk'izikora pizza amashyiga ya kijyambere ibyokezo bya kizungu mashine zikora cappuccino zikora zitekwamo amafiriti imashini zo z'amasahani zifura iza konjerateri zishobora kujyamo na toni n'ebyiri na firigo rwose mujye mu gihozo ni marembo ya kiye kimironko n'amagazi ibintu byose bijyanye nabyo marembo ya kiye za muvero zirahari ugeze kuri kiye kimironko reba hakurya yawe handitse igihozo supermarket hari parking ihagije aho ngaho uvuye nyabugo kurenza icyama cya mbere naho hari urenze ku kinamba uhabona handitse igihozo yes champion imaze imikino ibiri kuri buri timu ko bimeze amakipe yarahatanye twese twarayibonye ariko ni shampiyona y'u Rwanda ikinwa mu mpungenge ku bafana na bamwe mu bayobozi b'amakipe
ku kijyanye na arbitrage ngira ngo cyo kimuzi ko arbitrage ni kimwe mu hungenge tugira ikipe ijya gukina ntituragera tujya gukina abantu batavuga ko umusifuzi ashobora kubiba amufana mukorya gukina na Rayon avuga ati undi bwibwe wa gasogi wenda kajya gukina na Bugesera avuga ati Karenzi yanteguye n'urugero nibivugwa ariko ntabwo rwango yamuteguye ko mutere ariko nuvuga ngo izo mpungenge ni kimwe mu bintu cy'ikika ngo championnat cigenderaho ukini na peri yamurusha itamurusha yamutsinda ariko akaza avuga ati Gicumbi yari yibwe tumusifuzi aba basifuzi ni bene ni bene bavuye izo mpungenge zagiye zibaho bagira ngo twebwe turebe ishusho ya arbitrage ebyiri za mbere ya fosi hari macho aryo byavuze ntabere ya ngo ako se kononeho rero arbitrage rero muri iminsi ariko ko muri kungendaho hari macho arebye uriyo utari kuri televiziyo yese ntarindi nsi biko na televiziyo ni kimwe ahubwo ni mbere na televiziyo ira stade muna bay yihengeka ngo inkingi zitamukingiriza twari igihe kijya mu ukihenga ngaho rero mwabibonye muti jewe kurikije icyo nabonye haje mu ikikango bongeye cyo navuga arbitrage kuri ubu ngubu bisa naho ari igice baba abasifuzi ari strict ni arbitrage mbona ku mikino ijuru nebyizi maze gukinwa amakarita y'umuhondo aratangwa aho agatangwa cyane kuri ban kubatoza cyangwa se babahicaye bitewe n'imyitwarire wende bigaragara gusa ariko icyo maze kubona nuko hariya muri mu rugo rw'amahino abasifuzi basa naho bagenda bakererwe cyane gukurikira action zawo kuko ndafata nk'ingero zitandukanye n'abatoza ndumva tuzanabivuga no ku munsi w'ejo abatoza bose ugenda uvuga abenshi bizi juru nebyiri bose basa naho bikoma ku basifuzi cyane cyane muri surface de reparation mu rugo rw'amahino harimo abavuga ati penalty ku ikipe mu kwa Rayon Sports ariko hari nawo ku mukino wa Kiyovu nanoze na Kigali ntabwo ari mu bara yego okwi acenga nokwi ariko ukurikije action uko yagenze byanze kunze hari mu contact yashobora kuba yatanga penalty gusa we kwa ko byari binde kubusa nta wigeze bitindaho hari n'ahandi hatandukanye ejo bwo numvise camarade yitotomba avuga ati abasifuzi ati twabonye ku ikipe ndumva ari Gicumbi bakina na Etoile de l'Est ati twabonye ko Gicumbi na Etoile oya iya ni Gicumbi na Etoile de l'Est camarade ati iyi kipe twabonye ko rukuntu yateguye tugiye kwicara dutegura iwacu twibwe penalty ebyiri mbese umuntu avuga ati batwibye reka natwe tujye gutegura uburyo tuziba ati noruje ati oruje muri metero eshanu tuzabivuga no ku munsi w'ejo ni ukuvuga ngo icyo nabonye ni uko abasifuzi hari ritme kuri ubu ngubu abakinnyi barimo bagenda bempuza muri rusange abakinnyi ubona ko bari tayari abakinnyi basa nk'aho bari kurusha abasifuzi abasifuzi ahubwo basa nk'aho baryamye nicyo kintu ngiye maze kubona umushizi uzi ko twabonaga akantu kose ukabona abakinnyi aho bameze nk'aho bo batari tayari abakinnyi batari tayari muri championship abasifuzi ukabona bari tayari ariko ubu ngubu ubona ko ahubwo abakinnyi bari tayari ahubwo abasifuzi tubwiye nko kuri Jurune wenda ya kabiri nka Gorilla na Marine hari wayibonyemo incident ya arbitrage kuryo avuga tadi na kintu cyabayemo mukura na gasogiyo narayirebye nababwiye ko natunguwe no kubona umusifuzi Simba Honore kuko yavuye amakipe yose avuga ko yayibye hari nkaho ubita Kaneza Auguste niko yitwara wa gasogi yakubise umutwe opokumensa bigaragara ko ari red card arayimwima aramwihorera umuntu baraje baramuvuye bajyanye hanze byanamuvuyemo kukumurura mplasa nta mupi we yaramurobye yamurobye n'umutwe undaraza amukubita umutwe nyine byo by'ubuhubutse ushaka no kuba tabayo wenda ariko nyuma hagiye habaho Auguste Kaneza akoze n'izindi incidents nkesha tenye muri match kandi zose zigaragara ko zakagombye kumuhesha umutuku ntibyaba hari penalty navuga na kuri ruhande rwa gasogi nabo barekarama ko yabibye n'ibindi byinshi gusa uwari uri tayari yari hakurya bitanye nawe abari speciose we yaranyanyagiraga kabisa nabonye umudamu usiga abagabo niyo mugiye imbere ariruka agakinyoka mugiye imbere akamubwira ubuze yanagakubita aho rero urumva ne incident noneho nk'uko bafana mukuru bavuga bati kuki hari ibintu biri kubera mu rubuga rw'amahina umusifuzi
hagisifure gisa neza n'ikindi kikurikiyeho cyo kiri hanze ya surface cyakagisifura atatwibye penalty ubwo nabamukura nabo babivuga urumva ko bari ikomwe imusanze niho navuye nkumva musanze ntago ivuga ko yibwe na Bugesera ntivuga ko yibwe n'umusifuzi ahubwo ukabona bo baravuga ikibuga nta wigeze ubwo ngo nabonye kazi oya aho ngaho naza kureba bari basifiye kuri iyo jurune ya mbere yaho ngaho imusanze ubwo nuko nari ntarutse ariko ubwo kuri ariko imusanze yarekano nabonye hari ukuntu umupira igitego cya Bugesera yagitsinze harimo bare ebyiri mu kibuga ariko ndaza kubaza neza nibagiye kubaza ushinzwe arbitrage bira bintu bishobora kuba byarahindutse itegeko ari twe turi outdated tutari kujyana n'ibyo nabyo nare nabibonye hari match yindi narebye mu iryo joro yo muri Brazil muri championnat irimo ni Sao Paulo ariko mbibonamo ariko nuko ngo igihe umupira ndaza kwa neza ariko nahise mbyimaje ko mbibonye habiri nabonye musanze kandi nkabona umusifuzi yabibonye n'icyo bitwaze imugiye bigaragara ko umupira igiye maze kuba identifiye uri gukinwa ariwe koko abantu bose babibona uwo ariwe abareka bagakina ngira ngo umuntu w'umusifuzi udukurikiye mutubwire icyo kintu ko nakibonye muri championnat Brazil nakibonye ni musanze zanishyizemo umusifuzi bwa ndiko mu buryo bumwe se bumwe no muri Brazil baraboretse kuko haje ikibazo gisa n'ikimusanze imvura naho yari yabaye ikibazo match ikirwa y'iminota 12 bakina naho bijya kumira kuri ari ku kibuga kigenda gikamuka buhoro buhoro ni match wagira ngo zarasaga ikindi kintu naza kureba ni match ya Sao Paulo nande kwere ariko icyo kintu nakibonye umusifuzi wa udukurikiye utubwire niba byemewe ikindi kintu nuko kuri iyo incident iyo aho mbiherukira iyo umupira wa kabiri uri mu kibuga ukaba utari mu kibuga kimwe na wa wundi urimo gukinwa umusifuzi arabyihorera umukinnyi akaza kuwukuramo ariko nimba bari gukinira wewe tuvuge mu kibuga cy'amasanzu aho ngaho wari uri hafi nta metero 5 byare bari bare muri nuzimwe apati w'ikinyuranyo ariko unako kwa mukunaga uwo banaze ugaragara undi n'umwana uteramo wari uhayereje ariko uhereje asanga undi yamaze kunaga undi wari uhasanga ubwo umunsi abasifuzi badufashe batubwiye muri ero ho nago wabibonye ibyo bintu abongereza bakina nanuza Dani Mark ya ntaho bigaragara cyangwa saperi yibwe cyangwa umusifuza akoze ushobora no kutibarega akaba uvuga ngo yibishye misifu iragenze nabi reka nkoresha iryo jambo ryo kwibandika bikuremo kuri Kigali na Kiyovu mwatubwiwe ntituhagaruka polisi na espoir hari uwurebye ntaho nabonye nta incident yabayemo ntacyo rwose Bugesera na Etenseri ko bivuga ko yashakaga no kurega umusifuzi bashaka ngo kwandika bamurege yasifuwe nuwo bita Nizeyimana Ishiyaka niwe ari Ishiyaka ari kumwe na witwa Ruhumuriza Juste n'Umutesi Alice Mutoni Aline yari katiriyemu Yusufu Sebahutu ari we komiseri w'amace wa musaza ugenda ucumbagira aho rero ubwo bizaterwa ariko niba koko ntabwo nabibwo byumvanye patos rero washobora kuba ari igihe yateyeho ngo wagiye kurega ukongo bintu byose bizaba igihuha uzagera aho ngaho ntawatwunganiye nge ntekereza ko nitabaza umusifuzi Rutsiro na Rayo iriya match isa nkaho yabaye unmanageable ku musifuzi tubwizanye ukuri n'ukuri pe yego harabari iminota ariko ubundi rujikoma umuntu red card muri prolongation ngo atamporije ibyo simbyemera uri umusifuzi w'umuhanga dore gihe igisorisiyo mbona kuko gusifura babubahiriza amategeko 17 ko nabyo ni 17 set loi ya laws of the game 17 niyo baba bashyira mu bikorwa ariko muri arbitrage bari kuyiga bababwira ko hari icyo bita common sense inyurabwenge situation ese umuntu kuki atakwiba umunota umwe nawe ukawongeraho ko ari wowe ufite isaha gusa bigaragarira buri wese kari kuri televiziyo gusa uriya musore Patrick
ngabo yisonga numwe mu basifuzi bari mu kuzamuka neza bari muri ya generation ya Gasingwa Michel akiri muri Ferwafa ariko numwe mu bantu bazwiho ko atanga amakarita menshi hamwe na hamwe atari na ngombwa ni numusifuzi wagarutsweho muri ya sezo Covid yahagaritse Covid ikiza mu Rwanda match ya Gicumbi na Rayon Sport ari nayo match ya nyuma yakinwe numusifuzi utambira kare wari kuri wibye Gicumbi akayimanura niwe kiragi kuko kiragitego Gicumbi yatsinzwe na Rayon Sport numupira Rayon Sport abakinyi ba Rayon Sport bari bakoreye ikosa umuzamu mu buryo rwose bugaragara kuko bagitsinze umuzamu aryamye hasi urumva ko ntangiye kumukarasa Patrick rero numwe mu basifuzi bari bari kuzamuka muri prolongation asigaye umunota umwe utanze umutwe wa mwihanishwa kumubwira degaja uko gacungana nayo tujye tubona ni burayi n'amatch y'iminota 3 bagakira 5 umuntu kumva akavuga anije batsinda muri ya minota kikaboneka wakwisaza ibyo biramureba abantu wowe uburebera ko hanije umusifuza kwereka ati byo ukora akamwereka isaha ariko akavuga ati donc iyi ikindi kintu hari amakosa ntabwo numva ko hari amakosa atangirwa karto direct ariko Patrick hari nandi atangirwa karto ubanje kwihaniza umuntu ukabona ko yanze kumva muri ya match Patrick yari strict agakosa karto agakosa ntabyo kwihaniza yari afite aho niho je navugaga nkurikije icyo numvise Romami yasobanuye yavuze ko kumuha karto ngumusi muzamu ngumwetse ko ngura sezafungutse none se none se ariko arabyemerewe kuba yazifungura oya nuko ngo umuntu atampuriza mu buryo bwo bwose niyo mpamvu navuze ngo umuhana match nyinshi mbona ako se nako kubona match bukongeye iminota 3 sinzi nindi nabonye y'iburayi ejo bundi se kuri match Arsenal ibanze ejo bundi bace 19 yabaye 8 ehe nako atsinze igitego mu minota y'inyongera hari ibintu rwose basifuza agomba kwisubiraho hano ntabwo ikintu cyose kitarimo none abyita nko kurwana iki no kugenda na sensibility ya match iki nubwo no ku ruhande rwa Rutsiro Justin na avuga ko nawe hari penalty ya mwimbi urumva ko numusifuzi watashya avumwe n'impande zose rabaye nka wawe ndi wibuhuye nababwiraga ubwo undi musifuzi njyana navuga kare waranze iyi zone d'Etoile d'Orest reka tubaze tujye kuri igicumbi d'Etoile d'Orest igicumbi nawe wabivuzeho ubwo akingeneye ishamu bavuga ko ngo yibye Etoile d'Orest kamarade avuga ko kamarade umuntu watsinzwe se afite ibyo avuga n'umutoza wa Gicumbi nayo avuga ko ari ahantu ari amaxio musifuza atababaniye bakoraho birazwi kategura nawe abantu benshi bari bari hari Gicumbi batashye bavuga ko hari kategura Gicumbi yahawe kamarade akavuga ko Gicumbi yateguye babonye ko yateguye kubarenza nawe akaba yiteguye kuzategura oya icyo ntabwo ikibi gihanishwa ikindi nicyo ntavuga none se kandi kamarade icyo mvuga kuvuga ngo naribwe nanjye nzabiba ubu ntabwo ari umuhigo umuhigo ni uwo kwiba gusa umuhigo ni uko yarekarama inzego zikagira icyo zibikoraho aho kujya niba bizwi rero nk'uko bivuti birazwi ko birakora kangahe yabagira ibumanuke bagatekereka ntimanuke ubwo rero nyine iki cyo kwiye kwacyishisha none se ntubizi bwo ko byo birazwi ariko ntabwo ari byiza nyine byagombye gucika Ferwafa yagombye kubihagurukira ubwo rero tugeze kuri apena musanze twabonye ko dushima Imana rike ntacyo tumuveba ahubwo umusifuzi twavuga waranze izi journée zombi njyewe ku giti cyanjye ariko nkurikije uko narebye match n'umusifuzi wasifuye match ya Gicumbi na match na Aperi ya bitatu kuri kimwe umugabo nawe ko yakoze amabara kuri june ya mbere kuko na Gicumbi se sinsaba Imana Claude wese ntanubwo ari wenyine ntanubwo ari nsaba Imana Claude wenyine nyina na Jabo Aristote wo ku ruhande na Mutabazi Boniface wari ku ruhande hakurya uvuga ko yasifuye gute hari nka nge hari uruje byiri basifuye Gicumbi mu byukuru ko bati nk'uyu musifuzi umugaruriye amashuka amazi ati hari yusifuye iki nawe ubwe yayoberwa ibintu asifuye ahubwo hari ikindi kintu gitunguye kuwo mukino hari action umuzamu wa Pierre Piero agira atya aryamye yes none ikipe ya Pierre ifite umupira arabyutse mvuga ngo babatse umupira ahitongeye ahita aryama hasi nuko ngo action ukuntu yari imeze Pierre yararyamye aryamye Apele yari ifite baro urumva ko nimba umuzamu wabo yaryamye bagomba gukora fair play bakayirenza umuzamu akaba akajya kugira gute kumuvura abakinnyi ba Apele barakomeza barakina bakora na attaque ya Kedi Gicumbi irayigarura iyigaruye Gicumbi ifata baro ikoze contre attaque ahita asifura yes twarimo tuvuga ku bijyanye na arbitrage
turi kuri match ya Gicumbi na APR nuko ahise yajemo isaha Mubaraka niwe wari muvuga ko hari oruje ebyiri yaboye yiboneye ngewe na ko zaroje se kandi uwo musifuzi abajyana na ritme aho umupira ugiye no kuvuga ngo babaga bamusize ariko nanone APR yakora bakoraga highline defense ariko niyo mugabo Claude akaba yasigayeyo harya ruguru noneho Gicumbi bagatera imipira ya hari bari bafite umukinnyi wari ufite amate amadred ukuntu yacomoka yacomoka umusifuzi agahita musifura ubonaga ko batarimo no kubyumvikanaho agahita mwereka ruguru ati ariko dore ngo umukinnyi wa APR ariyo kandi muranahagararanye umusifuzi nyine ukabonana yabikoze nk'inshuro nk'ebyiri abagarura ubona ko byari byarangiye rwose yari contre attaque nkavuga ni rero nabo baranze nibo basifuza umuntu yavuga baranze ino juru ne kabisa iyi minsi ibiri izi juru ne zombi nge nibo nabonye bitwaye nabi ukongeraho na penalty noneho batanze eban iri controversial pe buri muntu wese warebye ira match yabwo ya kira penalty ari controversial fabuse ntayirebye match yihe penalty yo kuri Jabir tego cyambere cya Baka ari yaho ntago nge najije oya kuko ni kwa kundi action kuno yagenze ni kwa kundi umudefanseri atera takire akabanza agakuraho baro noneho akaza guteba umukinnyi inyuma ariko baro yagiye baro yagiye urumva umusifuzi arayitanga yabanje gutera umupira yari yabanje gukuraho umupira uwo mukinnyi wa Gicumbi uvuga n'uwitwa Labu Garia Paul umukinnyi w'umuhanga cyane umuhanga yakoze amataka abiri kabisa umusifuzi amugara avati turajya hesha avati garuka ubwo naho ngaho ubwo umusifuzi rero kuri match ya Gicumbi ni uhawe witwa Nsabimana Claude ni uhawe ubwo se niwe cyangwa ni Jabo Aristote yari umusifuzi wo hino hano kuri bench oya ruguru kubafana kubareye kubafana ubwo ni Mutabazi Boniface ni wari uriyo ubwo rero ni impfobe nawe abimenye ubwo rero abagomba abasifuye neza ni benshi nabo batatajemo ikibazo Etienne Narutse nta kibazo kigeze kivugwamo irafasha Emmanuel yayoboye neza Espoir nayo Kigali Ngabonziza Jean Paul nawe ku munsi wa mbere Kiyovu na Gorilla Nsabimana Celestin nta kibamunengaho na Rayo Mukura Cucuyi nta kibamunengaho keretse wenda Ishimwe Didier umwe ari hakurya wari waje gufana Rayo kuri match barase ko ntabibonaga ira penalty murayihakana ntabwo nyakana ugende umva ahubwo ari we kubera ariyo match yari ya journée ya mbere niwe ugomba kuba impfube y'umusifuzi wa journée zose ariko twe tubuze muri rusange igihe uko mbibona tutitaye ngo byagenze gutya na gutya mbona nta mahano yabaye afatika muri izi journée ebyiri ku buryo abantu batangira kugira impungenge bati igikombe na arbitrage zagitanga ntiziraba zazindi zaba buduru zimwe zenyewe ziriyo abantu bose bireba ko ari ubusahuzi ku mugaragaro abantu bose bireba ntiziraba izi journée ebyiri icyo abasifuzi bakora ni ukwivuguraho kantu gatoya ariko Reyo Roma nta kipe tubonye twaba ko yatsinzwe yari ifite ubushobozi bwo gutsinda ariko igatsindwa kubera arbitrage ntayo bigaragara pe kuko na Mukura niyo yizize kwanza yazize umutoza waje kudefanda wa muri igitego yatangira kwa n'amahirwe make kandi yakwise potozinga nk'aya ndi ya Mukongo cyaharaho yateye popo ku yateye no mutwe ntekereza ko mu byukuri ntaho biragera kwa kuri kwa nyuma na mangu ngo ni umusifuzi ubikoze byose ansu wo guterura ikipe ukayitereka ku mugongo uri umusifuzi ahangaha gusa mu gutegereza n'izindi juru zigiye kuza n'abantu badukurikiye muraduha ibitekerezo niba ariko namwe mubibona sibyo arbitrage tuyivuyeho ubwo abasifuzi mukomerezaho muri rusange dusa n'ababashimye ariko ntitunyurwa cyane ntitubizera cyane kubera amateka yanyu umupira w'amaguru mu Rwanda si meza imisifurire mwagiye mugaragara nk'aho ari mwe mugira ijambo rya nyuma kandi mukabikora mu nyungu zanyu n'iz'amakipe amwe uyu mwaka rero muzabyirinde kuza kuno muntu atatubonyereye mu by'ukuri twaba tugiye kuba nk'abasebanya tuvuze ko hari za skandale zidasanzwe ibyo bivuga ni hari ikipe yanjye yatakaje inshuro ebyiri kandi mbona n'umusifuzi yabigizemo uruhare ku ruhande rumwe ariko ukabona ko no ku rundi ruhande naho hariho byabaye ukaba gutereka reka ni nk'uko hari umukinnyi wa Mukura agombaga guhabwa umutuku uri hari yitwa Alex kuri Udasingwa Prince muri koruneri amusigarana n'amaguru
umwana mucitse z'umutarabonye kandi yari mu defenseri wanyu ibyo byose rero nuko ngo biraza bikabikiri burugasanga ni ugukomurusyo n'ingasiye abasifuzi bakomerezaho rero dukomeje tunihanganisha ariko abantu bagize ibyago mu minsi ya Hadimiki ziko baherekeje umubyeyi wabo kumunsi wejo ndetse hari n'undi mu taramu witwa Rafiki afite umugore witwa Furaha Furaha yafushije mama we nawe bamuherekeje ejo ari ibo ibugesera bihangane rero abantu muri rusange mu yandi makuru mwabonye agashya ejo no house bivuga Fabu Firgofa wabonye ibaruwa itumira abakinnyi ku mbuga nkoranyambaga zayo iyo tabiti yashyizeho siyo mu by'ukuri bohereje amakipe sinzi uko byagenze niba ari ubunyamabanga bwa Ferwafa bukora nabi niba ari mu ko tukabonaga nyuma abakuru ba Ferwafa bakina basiga bakina mu hagati mu kibuga ndetse ukabona n'umukinnyi nka Bertrand akamara muri gasogi kandi si hakina na bakame ndumva ahubwo nta incident nayo wewe aho yaturutse niba ariko akenshi babyaturutse muri secretariat nubwo ngo nimikoranire y'itangazamakuru ryaho na fena na sekretaria ibita district ku kigomba gutangwa ushaka cyangwa se yaratanze ikitari cyangwa yatifatiye ahubwo ushaka gusanga ngiye ko nabitekereje bimwe bya copy paste umuntu aba yibere ko nta mwanya afite w'akazi kandi ibintu igituma nemeza ko ari tabiti byaba byaraje se wabipostinga se bya Ferwafa impamvu nuko nubushize bajya gusohora urutonde rw'abanyamakuru ari burebe match y'Amavubi wari bibonye ko byabayeho harabaye amazina hazaga kabiri yafashe urwarebye yateruye urwarebye match ya Ethiopia mu mibyizi n'u Rwanda mu bagore yongeraho bakeya hasi ahita printing ugasanga umuntu yajemo kabiri uyu hari n'abantu we yarabwiye ati se ngiye uko ntahari uyu yankize kuri liste ko ntigeze nsaba ko iyi match ntari buyirebe yankize kuri liste ngo bigende bite nshaka hiki urumva kamunani eh ubwo rero urumva ni hatari aba yo gufordinga buri byahise ese weekend riko muzi ko ari mikino mu Rwanda muri championnat z'abagore na n'icya kabiri icyiciro cya kabiri bimeze bite se murebe murebe nyaboneka icyiciro cya kabiri hajya nibaza cyane kuri esheshatu se muri esheshatu sejo nejo ari umukino w'impesa na Nyanza murebe murebe match murebe match match y'impesa ngo muzaba mwateguye ikirori ngo hari ikirori cyo gususurutse no rwego gushakisha agafaranga erega ngo karabose deuxième division kugira ngo ariko nubatunga amakipe mu bagore ho harabatazakina bavuze ko nibadahabwa ingoboka yindi ya covid batazakira ariko ikipe kisaba ingoboka muri iki gihe umva ngo nta nubundi nta plan bari bafite bitubwizanya ukuri niyo cyakindi njya mvuga nti Ferwafa barakwiye kukaza icyitwa licensing kwari birebera birebera umuntu ntabwo ntaze gutoza ikipe kandi nta byangombwa agira wabonye nko kuri gorira byarabaye gorira ntibyabaye n'uretse ubwo ko bavuga ko amakipe azakina Champions League Conference Cup umwaka utaha azabafite abadamu amakipe azasohoka amakipe y'abadamu azaba yakuye he ibyo se bora baziye sosiyete yifite Yasporo nta yifite bazazitira se ko nagashya nako kumakipe wenda twava ko yasohoka none se ubwo urumva ibyo Ayi Kigali yifite urumva ibyo ari ibintu bikomeye Rayon Sport ntayo Kiyovu ntayo mugwi tufata imwe muri zirazi hari nka freedom gaheta nibyo ariko ntabwo ari oya ni ntuze ko bazabigenza none se ariko ntabwo ari byo ntibyakagombye ntabwo byakagombye twigire mu cyiciro cya kabiri rero bazagira na partnership subu mu itsinda rya mbere ndabona mu itsinda rya mbere kuri uyu munsi match uko zihagaze nuko kwita vision irakira Esperance ku mumena ku isaha isa munani kuwe munsi uyu mutariki ejo ku itariki esheshatu ntagara uyu munsi uyu munsi birancanga ni ku munsi w'ejo hanyuma Amagaju azakira Nyagatare FC ni match izabera hari Nyagisenyi Amagaju zatera ibitego ntaramenye ubwoko bwa simvura ntizagwa hanyuma match impesa izakira Nyanza muri Kigali saa 8 impesa akira Nyanza ku isaha saa 8 muri Kigali abanye Nyanza ntacyo mbijeje hano muri Kigali bazayihonda papa yihondesha iki nkande baho niyo se izabirimo nicyo kunywa nicyo kugira ngo n'umuziki kuyumbo Nyanza se hari ikipe yigeze itsinda yarakubiswe match ibanza na Rufa none se hanyuma Nyanza se niyo yateguye ibyo birori cyangwa oya ni impesa nizakira hanyuma ku munsi wo ku cyumweru izabari yandi yo konseri nabonye ngo impesa ni abahanzi ni bande impesa orchestra nabonye n'isira cyabaho
yamaye nkawo impesa orchestre ruza 80 ngo ni bande rwose zabihari eh eh nzajya yo kureba rero uko kwavuye yo mu gisoko 80 bagupima ufatamo nakantu koko fatamo nicyo kunywa ukanareba imiziki ukanareba n'umupira sina no kuko ari rya zamani ako nyine impesa yo iraharura bizi yes kipe ya Sunrise ku cyumweru izakira Rwamagana City bwo ni derby yo mu burasirazuba ni Nyagatare kuri ira stade iponda nkuko bapondo ifarini hanyuma Alpha izakira yakagombye kwakira Miroplast ariko se Miroplast ni mwavuze ko ya dropinze Miroplast yese bivamo n'ababwiye ariko mbere ndabwa nti kipe kitabagaho ahubwo ntibavuga ko ikibuga cyawe cyangiritse ariko cyo kase twabonye cyarasohotse mu bibuga byemerewe kwinjiza amafana cyasohotse moda kirehe izakira Rugende kuri Ngoma Stadium sinzi nimba Rugende izajyayo kirehe izajyayo bya bibazo se mwavugaga Rugende yari yanditse mu ibaruwa byakemutse ni Rugende se yabagabo y'abagore eh ni y'abagore ese y'abagore niyo yirwisaba amafaranga eh ubu yarashyekewe yabonye arya ya mbere barayamu barayamuharuye baramuhereza okay itsinda rya kabiri rero ku itariki y'6 ku munsi w'ejo giti kinyoni y'abarwa ya Rugende Ewa nono Riviera go uyitendetse kuri De Gaulle yiterekaga kuri Sekamana yitendetse kuri wowe yitendekaho none wari isaba nari muri komisiyo sishinzwe n'uje akusaba mugari kabamo ari isaba gomba no kwiha Yes giti kinyoni zakira Heroes ku munsi weje mu itsinda rya kabiri ni kuri Score Pitch ara mu Nzove ku isaha isa 8 intare izakira Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye hanyuma ubwo ni ku Kicukiro ku isaha isa 8 ku cyumweru United Stars yo mu Kabagari izakira The Winners hariya mu Kabagari n'ubundi saa 8 Interforce izakira AS Muhanga Kicukiro Muhanga isotse kabiri kuko na match yero kariya yari yakinnye na n'intare hanyuma Asporo izakira Gasabo United Kicukiro ku isaha y'isa 7 gusa ubwo match ya Muhanga yari saa 9 n'igice izo nizo match ziri kuri Jurune ya kabiri mu kicuro cya kabiri izo ntumvise giti kinyoni izakira Heroes kuri Score Pitch saa 8 ku munsi w'ejo none se harareyo ikora imyitozo niho bakinira eh mu Nzove giti kinyoni yakira Heroes eh giti kinyoni zirakina eh irakina intare zizakira Kaminuza y'u Rwanda Kicukiro saa 8 ku munsi w'ejo hanyuma ku cyumweru United Stars mu Kabagari izakira The Winners saa 8 Interforce izakira AS Muhanga Kicukiro saa 9 n'igice Interforce yakira AS Muhanga Interforce AS Muhanga kamaze karakomeye kugatekereza mu gihe Asporo izaba yabanje kwakira Gasabo United ku isaha y'isa 7 ku Kicukiro izo ni itsinda rya kabiri ubwo sinzira imbi n'itsinda rya mbere utazumvise nazo tukazisubiramo bizone nazumvise okay mu bagore se nuko bihagaze umupira w'abagore bazaza wazine natunyarukane mu bagore kandi kureye imikino yabo kwihagaze bonda bire eh imikino y'abadamu nta yuzi ubwo ni cy'Afrika nitu kigera muri tubwira ko utazi ko bazakina none na aragubwira ko atazi ko bazakina reka twigire mu badamu ku munsi w'ejo inyemera zizakira ikipe ya AS Mutunda Remera Rukoma inyemera zakira mu secondaire y'Mutunda ni Rukomo Gicumbi Fabu uyu Mutunda ni hariya ni aho zari imbazi ese niho Mutunda mbese cyampaye uzamukira hariya ku mukobwa mwiza akaganda kari ruguru y'umukobwa mwiza hanyuma Rambura izakira Fatima Irambura isaha isa 8 Fatima ni ikigo kimusanze Kamonyi izakira ikipe ya Freedom ku Kamonyi hariya kuri cya kibuga cyo cyahariya imusambira hanyuma ku itariki 7 Apayeri izakira Bugesera ubwa Yesu Kigali yizaruhuka nuko nguko bihagaze mu cyiciro cya mbere mu bagole Azindi gahunda za weekend hano mu mikino ngo tubavire rimwe tugende muri za championnat ziburayi gazera dutegereje Azindi gahunda mu cyiciro cya kabiri ariko bazakina sport hano mu Rwanda cyiciro cya kabiri mu bagore Yuvia ku munsi w'ejo izakina na Rugende Imasoro hanyuma Tiger bazakira AS Kabuye igicumbi hanyuma Kabuye mita numirwa hanyuma Forever Girls izakina na Nyagatare y'abagore kan Kigali saa 5
ku munsi wejo nako ngo ko matches zihagaze ya ubwo rero wenda kwene makuru Kavesiyo rero kaba izagaruka mu isura nshya ikina championnat uzi ko yatanye no kuba yagura n'abakinyi nabonye abakinyo bavuye muri Crystal ushaka ko imirambagiza abo rero akaba ari twa Cedric Masabo n'uwitwa Kageruka bavuye muri Crystal hanyuma n'ikipe kamwe kora ara mu gatenga Kavesi none sinagaza yivanze yivanze na ekipe y'umuri yo mu gatenga se yivanze n'ikipe yo mu gatenga Kigali Volleyball Club twajyaga twemera nahigeze ubwira profit ikibugarira hanyuma kaminuza rwandi kazitabira afro afro basket ya batatu kuri batatu muri basketball okay imikino izaho ku itariki ya karindwi ya gatatu n'iya karindwi zo gukwezi si yo se ndumva nta yindi mikino hano mu Rwanda vozi tujyane hanze ariko tonze dushimire IMVTC Remera hariya ni ishuri ryigisha gukanika amamodoka ariko umuntu wagiye kubyiga bahita muhana opportunity yo kwiga amategeko y'umuhanda no gutwara birumvikana nta kindi kiguzi bisabye ariko abavuye bari inzobere kabisa mu bijyanye no gutwara no gukanika amamodoka bagahita babona akazi hanze ahangaha ntibabyoroshye kwiyandikisha birakomeje kandi iri shuri rimaze kuvamo abanyeshuri babonye diplome basaga 1400 rikorera Kimironko ubwo ni mu karere ka Gasaba ariko ahubwo hariya ku Kimironko mu murenge ubwo ngubwo munsi ya yo kwa mushimire harantu hari kaminuza abanyamerika naho ngo bakorera cyane banyarukire yo banyarukire ko tunashimira Hotline Sports iduka rirangura rikanarangurisha rikanagurisha ku giciro cy'ikintu kuri kibiri kintu yuvuze ko baraguza utumva ko igiciro kiba kiri hasi cyane munsi ya uze traffic police munsi ya epfo ya BSK neza neza hafi n'umurenge wa Nyarugenge iruhande rwahahoze hazwi nko kwa Nkunsigo Defre bafite n'irindi shami sonatibe kunyubaka ikoramo kaminuza ya UTB nibo bantu bafite imipira yo gukina ubwoko bwose nk'iya futu na vole na za basket na za tennis na za handball niba kini burayi urayigenda ukayihasanga niba wabonye nko muri Europa League Champions League muri Premier League ira yose irahari cyane y'amabarika yose bafite amabaro nare yabonye asaga miliyoni nka zingahe z'amabaro bavana muri za Pakistani no mu Butaliyani muri za Diadora hano za Didas aho nga mu Budage bagerayo bahagarare n'inganda nka kande Macron Macron ni nyinshi cyane bagaragara okay okay bafite n'amagare ne ya sport moto za sport bikoresho byose bikenerwa muri gym nta kino dafite muri Hotline na marinette yo koga na bikombe batanga inkaba y'ibigirwa ibya aya ama awards batanga bitewe niba ari nk'akantu ko munyonzi bamuha kagare akabahemboka kamize nk'akagare gakoze mu igare hari umutere wa coffee n'akantu kameze nk'agapfunsi abaterwa naba afite akantu k'akagabo gateruye ariko akoze muri zahabu cyane ibyo bintu byose mukenera abakoresha amarushanwa mujye mugana Hotline Sports bafite ni shami sonatibe mu nyubako ikoramo kaminuza y'ITB harya hasi hari abana na kaburimbo ubwo duhe nimero za Hotline ya ukeneye ibindi busanuro cyangwa ukeneye gutanga komande wahamagara kuri izi nimero 078 3057 45 45 iyo ni Hotline Sport Hotline Sports yes ubwo twakomeje birumvikana n'andi makuru hano mu karere haravugwa iki hano mu karere ari amakuru menshi twahera nko muri Uganda Uganda mu rwego rwo kwitegura imikino ibiri basigaranye harimo guhura na Kenya na Mali bakinye umukino wa gishuti na Uganda nyine ubu bwabo bahuye bakoze selection muri Uganda y'amajyaruguru barahura ya baje gutsinda ibitego bitatu kuri kimwe gusa muri ya ekipe ya Uganda Cranes wenda bakinyi bari barimo bazwi yari arimo Igumanuori captain hakazamo na Kasirye muramuzi Davis nawe yari ari muri iyo match baje gutsinda re bitego bitatu kuri kimwe bari bameze nk'ari abakinyi babarukaga bahandanganyirwa na Marina tutugangana na Kinya ku mwanya wa nyuma urumva ni mu rwego rwo kwitegura mu gihe abakina hanze bataraza nka captain wabo kina muri Yanga na Graza ura mukinyo hagati ukina muri Simba nago yarahari bo barabakinyi bakina mu gihugu hagati twakomeza rari rushanwa ari kubera Uganda nubundi ry'abangavu batarengeje imyaka 20 Sekafa ya uyu munsi ari match 3 ziribuze kuba abarundi baraza guhura na Eritrea hakaza abazakineje bakaza Djibouti na Tanzania na Uganda na Ethiopia ya ndumva ari ibyo ngibyo twavugaho ngaho twareba wenda na championa zirakomeza twebwe mu gihe yahagaze bo barakomeza bakine nta guhagarara bazitegura iminsi ibiri ya nyuma wari ubizi se muri mu karere ku championa ho zirahari reka bino ntidukora ntago biba kintu cyahagarika championa
uyu munsi rero muri Kenya Wazito iraza gukina na Kenya Commercial Bank n'ejo bazakina se uyu munsi ku isaha 6 zuzuye akaza ejo Polisi na Gor Mahia ku isaha 6 zuzuye ejo Nzoia ikazakina na Rangers ku isaha 6 zuzuye aho ngaho ni muri Kenya mu City Stars ikazahura na Viga ku ejo nanone iyo niyo mikino bafite muri Kenya akaza muri Uganda ejo uyu munsi ari match ya Jinja izagura na Soana ku isaha 8 akaza rero ku munsi wejo Mbarara ikina na UPD ejo na Peria UPDF ni ikipe ya gisirikare ni ya gisirikare akaza rero n'abarundi bo nuko bavuga RPA oya RDF akaza rero n'abarundi abarundi bo kubera yuko urabizi ko ntabo ntago bari mu marushanwa bo championnat yabo ntago hagarara uyu munsi ku isaha 9 zuzuye Royal do Moravia irazagura na Bumamuro hakaza Vitaro na Flamengo hakaza Frambo hakaza Musongati na Olympic Stars hakaza Top Junior na Le Crocos ku isaha 9 zuzuye bo niho bakina ntago birirwa bigora seko none no bafite umukino w'ico tuzakina muri Turukiya nina minsi igiye kuza ni mikino ibiri harimo no wakomore makinyina wanye bahamagaye nuko ari mu kinyo mukina hano mu Rwanda uyu Musao Mari nyugaru w'ikipe ya Police FC Musao Mari eh niwe wanye bahamagaye mu ntamba mu rugamba reka reka cyane Musao Mari cyakina muri Police eh arahamagaruko nyina kina muri Police kina mu Musao Mari agakina amateka ni Police yibeshyira ko bakina ari abanyagihugu gusa ubwo gambira mwumva Musao Mari akinira Burundi ariko afite ubwenegihugu bw'u Rwanda none se ahubwo samazemo seze byiri iyi ni ya gatatu ari gukina muri Police none se la defense yako cyatayiheka ahubwo muri no minsi ntago ari gukina ko harimo gukina Faustin na Kibonke we ati iyo baruwa batwandikiye nabuze icyo mbasubiza kubera ko twe mu gihe andi makipe yahabwaga amafaranga yo guhabwa amakipe COVID twe ntayo baduhaye kandi amafaranga FIFA COVID yagombaga guhabwa amakipe yose ayakinye natarakinye ukore analyse nese eh uziko ari makipe ngatari yabonye byari amafaranga byateje imaka ari umuntu ntavuze izina kuko nari umupira abagore ravuga ko hari bije ngo FIFA igenera amakipe y'abagore ntabwo ari amakipe ni bije umupira w'abagore eh abantu batazabyumva iba ari bije yagenewe umupira w'abagore ibikorwa bibureba hari na ikipe y'igihugu y'abagore ntabwo ari ukuvuga ngo babaye yageneye amakrebe ngo nimwakire mugabane ya ubwo rero nuko byashara yamaze kubihagarikwa na CAF muri Conference Cup yaranze kukugera utu ayihanye rero uyu mwaka w'imikino ariko iyi season ntabwo izakina muri marushanwa nyafurika hanyuma rero ubwo ikindi twavuga ni iki nuko urifiza hari yanze kwitabira ubutumire mu ikipe y'igihugu ko Divoire avuga ko iyaje yatashye yita rwara wagenda rwaye okay twakomeza rero ari rushanwa ari butangire ry'abadamu Champions League irabera mu Misiri harimo na matsinda abiri agizwe n'ama equipe ane ane bwa mbere abanyafurika kazi bakinye Champions League bigaragara ko batari mu batari bwagire kubirumva ku rwego ruhanitse niyo mpamvu bagiye guhura ahantu hamwe bakabihabera kugira ngo babanze baribe ibyo bintu mu bagabo ho bajya batega indege bakagenda bakageza aho turungu kuza Paris bigiye aba rero bo bagiye gukora irushanwa ahantu hamwe nkuko wakumva ngo irushanwa ry'igikombe cy'isiri kubera hana aha rero ni mu Misiri na matsinda abiri aya matsinda abiri rigizwe n'ama equipe ane ngo na ama equipe umunani yose hamwe hari mu itsinda rya mbere harimo Hasakas Redis yingi niyo muri Ghana hakazamo Malabo Kings yo muri Egypt yo muri Malabo yo muri Guinea Equatoriale batangiye sahubwo no munsi baratangiye musakaza hakazamo Mande AS Mande yo muri Mali yo muri Mali hakazamo Waida iriya ni wa Didier Clavier mu Misiri ni ikipe yabo y'abagabo ntiwize hakaza na Viga Queens yo muri Kenya yihagarariye kano karere yobwire muri ritsinda ariko byo ni irindi tsinda Viga ihagarariye kano karere niyo muri Kenya abantu bose barabiza hakazamo Rivers muri iryo tsinda Rivers Angels ni ya niyo muri Nigeria na iri muri iryo tsinda hakaza AS Far Club yo muri Maroc yo ni ikipe ya gisirikare nyine ya Forces Armées Royales hakaza na Mamelodi Sundowns yo muri
South Africa. Uko rero imikino iri bube uyu munsi iratangira uyu munsi. Wadi Deg iraza gukina na Mandi. Na Mandi, AS Mandi. Hakaza Malabo iraza gukina na Huskers. Iyo mikino irabo uyu munsi kwari ibiri gusa saa 10 na saa moya. Kwende uburyo besura no barakurebera aho ku munsi wejo ejo ku itariki turebera hano yozo match ziza kunyura n'ukuri za futu y'abagore tuze kureba uburyo bakirana mu kibuga muri iryo nitsinda rya mbere akini munsi nitsinda rya kabiri nabo bazakina ejo ku isaa 10 viga Queen zizakina na Mamelodi viga unago bazayi barayicera akaza rero ku isamo ya ku munsi wejo Falaba ikina na Livers niyo mikino ihari ni kuri uyu munsi tsinda rya mbere tsinda rya kabiri ni kuri turaje tujye Europe burayi kabisa burayi ariko nibutse abantu bashaka kwiga kuri nk'inzara imodeli zigusuka ama modeli yose kwindimi computer abo byo byigishwa muri Kamariza Arts Languages and Driving School no gutwara mu muhanda mu mategeko kwiga amategeko muhanda byo byose barabyigisha kwiga no gutwara uzabakorera kimirongo hejuru ya Pedu Bank nibo bambere ku giciro gitoya turangiranutse tuza gusohokera doni kwa gatano ubuhe numero za gusohokera gasogi aha ngaba abantu bamaze kuhamenyera hari icyo kurya kimeze neza icyo kunywa ebana n'abantu bagusavinga neza cyane aha ni gasogi witaru uyu mugi ahantu hatuje ebana ukagerayo uri kobaza guhamagara kugira ngo hagere uhiturya nk'ubu ngubu nk'aya masaha akaba uri gutanga komande kaza gusohokera yo kuri wa gatanu hamagara kuri izi nimero kugira ngo bagukore komande imeze neza 07 8 5 54 27 8 5 54 27 7. Okay. Yes, dukomeza mu kanya gato cyane ni burayi turibaza shampiyona niba ntandi makuru ari anafi. Ndi makuru ari inkuru mbonyana kuri CAF bavuga ko SG wa CAF witwa Véronique Mosengo Omba yaganiye ibiganiro n'aba ministri ba sport na uburezi muri mazone ya Sekafa kwa Safa UNAF baganira kuri projet ya Pan African Schools yawe gukinisha ibigo by'amashuri bigahura muri Afrika ariko mu bitekerezo byagiye bitangwa nabonye arimo ministri wa sport mu Misiri muri Sudani y'Epfo muri Malawi bishimiye icyo kintu ndetse barazana gifasha ariko narebye nsanga rwose no mu Rwanda sina ministri ari gitekerezo yatanze nacyo batanzeho nabyo bagaragaje magize iyo bavuga basanga ari cecekeye cyangwa atarayitabiye nta wame kuko nabonye nk'amara bavuga ati icyekezo cyacu 2063 yego rwose birajyana ngibyo 2063 kanya turaje tujye burayi bitatu City Radio FM City ya bose komeze burayi cyo nabonye nuko championnat zasukurwa ariko witwa Xavi nta shiti nahoze mbona bivuga ko rwose azaza muri ariwe mutoza mushya wa Barca mu minsi iri imbere ku munsi wejo nibwo abantu president wa Barcelona yari yohereje kujya kuvugana na Arasadi bagiyeyo se niyatoza aratsinda se bikombe yarabimaze ukabategereje iki se igisigaye nuko president Arasadi yavuze ko nta muntu w'intumwa akeneye president wa Barcelona yiyizi kuko Arasadi bo ntago icyo bashaka ubundi Xavi afite release clause ya miliyoni 5 ariko Barcelona ntayifite nabo babwiye ati twebwe icyo dushaka si amafaranga president naza hure na president wacu icyo bashaka ni ubufatanye ko basinyana amasezerano y'ubufatanye hagati ya Barcelona na Arasadi ibyo ni byiza ku buryo bajya bakina n'imikino ya gishuti nyine bigatuma Arasadi imenyekana perezida w'iyo kipe yubahwe rero azi kudiringa amadiru Europa League ntabwo tuyigarukaho Leicester City yatakaje yari mu rugo cya Spartak kuko Vardy yahushije penalty mwabibonye Leicester City itanamerewe neza Leicester City chunze nabi nagenda ni Newcastle United abatoza bose bakomeye barayibenze none igiye ko uyu munsi barasa ntagihindutse ediho azayitoza kujya 2024 imyaka 2 n'igice babaza bari mwirukanye ntabwo azahageze burayi nagwa bo ha garanti umutoza nk'uyu muto yutarakoreza n'icyetsa ko zibitangaza ariko yaza ediho ari kubundi ni yamanuye ikipera
Nyamano ye Banmouth. Gusa ukurikije Newcastle uko imeze profile ifigeze mu magingo ya idiwe no kuba hari. Urumva kuko bari bamaze no kwirukana Steve Bruce nta wundi mutoza bapfa kubona ubu babaye bamuhaye nyine na babaye. Cyane ntamenye tutina muna vitesse kugira ngo hazemo amakarita atatu y'imituku byagenze bite. Bashkwanye cyane. No machine navuga. Eh niyo vugaga abafana. Basohoye mu. Basohoye igice kimwe. Ese. Abo bantu babasohoye rero bubaho. Avuze bati mwe mugende ndabona mufite ari mwe muri guteza imvururu cyane. Antonio Conte avuze ati abakinnyi banje haracyari umwanya ngo bumve ibyo bumve filozofi zanje. Ibitego byanabonetse mu gice cya mbere. Antonio Conte avuga ati haracyari umwanya mwihangane abakinnyi babanze bumve filozofi zanje. Ariko ntago ntinya nyine guhangana. Conte ko ahangana ra. I'm not sure. Imwe ntigene neza ari kwikurikiyo bari mubi abacyaye ariko nabatoza benshi ubundi akenshi sezo ya mbere no kubaka proje nuko ari amakipe atihangana sezo ibyo byose ngo nuko anatangiriye muri sezo hagati ubundi akenshi aho yagendaga ajya nubwo yabagasanga amakipe amerewe naba ariko sezo iyo sezo yitaga twari igikombe ko no muri yuva ajyamo yasanze yuva ari ya gatanu ahita twara igikombe sezikurikira twagiye muri za championnat z'Iburayi turi kumwe na super yoboye ku ikosho by'isuku gikoresha super papier hygienique papier mushwari serviette jureba niba handitseho super nimero ya mbere irabanziriza kanikurikira kabisa yes cyane ndimo mvuga rero Iburayi murabona atari gukubitwa nkiza kabwana ndavuga Iburayi wenda twabanze tukareba ntuza z'uyu munsi kwa gatano nabonye championnat zose z'Iburayi zifite match mwemwe nka Lance na Tours mu France Southampton Aston Villa mu Bwongereza muri Espagne Atletico Bilbao na Cadiz muri mu Butaliyani Empoli na Genoa muri mu Budage Bundesliga Mainz na Borussia Mönchengladbach mu France Rennes na Troyes ndumva ruko nguko ejo mu Bwongereza barakina 11 umunsi wa 11 wa shampiyona mu minsi 38 bazakina kuko shampiyona bakina imikino 38 buri timu bivuga ko ubu kuri juru ni bari match 10 bakina juru na 38 ubwo ni match 380 za sezo abantu byumve neza 10 gukuba 38 ariko kuri iyi juru ne he ubantu bari gutitira nibande barazwi wa mugani wabo niba hari abafana badukuriki abari gutitira ni muri bande mubona iyi weekend ishaka kutabiyanye Manchester United sasaba n'igice ejo sasaba n'igice sa 8 n'igice ndetse no mumandi manama nk'inama wenda za guverinoma ni iki twe nuko turi muri cadre sport niho mvuna ku kibuga amakipe yose bayambaye urugabo hano akarabo mu gatuza abasifuza bakambaye bose ya yo babitangiye nko muri weekend sizabonye ko hari nibirori bimeze nk'ibyo harimo n'umusirikare akaza ku kibuga n'umba byita remembrance kwibuka kwabo niyo mpamvu abantu babibona championnat rero ejo tuzabona ikipe nshya kisamunani n'igice zuzuye Manchester United Old Trafford imanuka mu kibuga na Manchester City Derby ravuga hiki oya nta Guardiola ahubwo ativunye umwansi hano Guardiola ngo azivune iki umwansi umugano w'abarundi umwansi no hano byabimeze nk'umunye n'umwanzi eh n'umwanzi hano cyetse wenda bibaye nka byandi byangarama na saruhara hano ni nka kurya umupfu wa mugani wa yanyoni avuga ati giye umupfu naramuriye ara mu bwana cyangwa ndamuriza ruwaye hari ihuye ntabwo uyu yananira mugize indi zose zari zavuciyeho
aha rero Guardiola sintekeza ko bizamubaho ariko tactique ze zose azazapurikira ejo oh yes kristiano ko nabonye atsindi igitego buri match arazaplika hara ore ore arapfa tunasuhuza bara bamagwaya kuri classic baba bari kwiglagaz muzenda wiriwe Feliciano wa Arsenal ngaza buri nyuma Manchester City natubwiraga ko UVI isigaye ibimasoro ko afana wa Arsenal nago mujya mu buri kipe mufana nago mwiburira umwanzi bamujya inyuma bamujya inyuma umwanzi inyuma ya adversaire nyine ngakubite akubite mu kicu use burasi bo bantu bafana ama equipe menshi cyane igeze ku mwanya wa kangahera mu bibyuko irahari iri ku ya gatanu wana uzikumana iyo irahari kunaumva ikurikira scenario ya gatandatu zinganya amanota 17 iri kumana ifite ibitego byinshi bine yindi ibenebik baranganya amanota ibenebik ibi nibiki scenario je zararirimbe rega Chelsea ifite 25 izirusha 8 izingizi narimvuze ariko Chelsea irusha 3 Liverpool Liverpool ikarusha 2 Man City City karusha ikanganya na West Ham West Ham niyo kubaho nayo yarabizi yagize resistance hari kindi se twavuga kuri no match igenda abona nta kiki nta kindi igihari gishoboka bari match byoshye mba ndo kumwana nuko Maniyu izatsindwa Brentford yakira Norwich saa 11 zuzuye Chelsea Burnley saa 11 zuzuye iri no mu rugo Chelsea Palace yakira Wolves na kamace gakomeye ariko Palace ya kumbona izatwara amanota iri mu rugo Brighton na Newcastle United kucyumweru aseno aseno we are the winners and everywhere we are the gunners Henry Colo and Gilberto they are the gunners nabona barashi none tuzaturimba abantu bahari bakira barashi se ko na Watford barakazete barasa aseno yakira Watford nuko mengo nibingahe kucyumweru sa 10 Everton na Tottenham muri match zabikomeye Conte yaje yo mpamvu nimeza ko Conte iri ya match ntabwo azayitsindwa Conte afite ukuntu afite spirit yo kuvugura ibintu byihuse iri ya match azayitsinda nubwo azaba bakinira Goodison Goodison United bakinira bamaze gusenga Goodison Park niyo stadium nyine iri ufite urusengero mindani hari buri abantu basengiye ba Methodist mu gitondo n'umugoro akaberamo match gusa uwitwa Benteze nawe ugomba kwitonda barakirukana kuko Benteze arimo gutsindwa iyi ni match na itsindwa ishobora kuzaba ibaye match ya kane yikurikiranya use ntazahita yirukanwa arahara ko nabonye badakina nta micinyi ko nyine baba Benitez amere kandi yari yatangiye neza yatangiye neza ariko yitwa Watford yamuteye umwaka muri match 5 yatsinze imwe yonyine Leeds na Leicester City bazakurikiraho ku cyumweru hasoze saa 12 n'igice ku cyumweru dusoza weekend West Ham yakira Liverpool match ikomeye West Ham ni murenye iyi murenye eh kuri Liverpool ntagirusha amana West Ham kuri Olympic Stadium kiri kuri Stade Olympique ya indi bakiro mu Olympic no bakinira ya nyuma ni Norwich Mosara uzikamaze kugera mu bitego 10 abamukurikiye bavadi bafite 7 mane afite 6 we na Antonio wa West Ham ni mu Bayern uza badia ngibyo muri Espagne naho nabonye hari match wenda zin Barcelona na Celta Vigo ejo sangahe saa 11:15 Real Madrid na Rayo Vallecano ni sanga. Sayine zuzuye. Atatwa Madrid zabiri kwa Valence ku cyumweru. Eh. Angaha Villarreal za cyana hita fu mdebere Sociedad yo boye champion. Ya Sociedad ni ku cyumweru. Kuko ejo hari Espanyol Barcelona na Granada. Celta Vigo na Barcelona, Deportivo na Levante, Real na Rayo Vallecano. Urumva ko rero izakina ku cyumweru. Ya Sociedad. Sociedad de nyuma y'imikino 12 irusha rimere yari ariko Real ikagira ikirarane ku cyumweru samaya n'igice ikina na Osasuna urumva ko Real ifite ikirarane Sociedad 25 Real 24 ko ifite ikirarane Real izakina rero renda Real yamaze kwica Atletico Madrid ifite ikirarane kandi 22 urumva ngo nayo ikitsinze yabanganya bose 25 ubwo Real igakomeza kujya imbere yazo iramutse nayo yatsinze kuko izaba yanakinnye imbere Barcelona 9:16 yarasigaye we Barcelona we Benzema afite ibitego 9 ari kunyanyagira yigaragaz ageze kure Juventus na Fiorentina kuri wa gatandatu saa moya sijoro cyiza zasubira iwabo oya Juve zabiri mu rugo ne azaya akinini ikipe yahoze akinira Fiorentina eh Cagliari na Atalanta
izindi ni ku cyumweru ni Roma na Venezia Torino na Spezia kuri uwo munsi ariko match yo bita derby della Madonnina yitirirwa Madonnina ishusho nini cyane ya Bikira Maria iba mu mugi wa Mira Miranse na Inter Domina baza afite derby yo basangiye na stade Giuseppe Meazza 35 ku cyumweru 3:45 kumva ko byoroshye nangiye nzayitaramaho ye Napoli idatsindwa izakina ryari izakina kuri uwo munsi na Verona Samoya Napoli izanyagira Verona bingaha cyumweru izanyagira bingaye ko Napoli iri kubite mu kicu Napoli ifite 31 kuri 33 yanganyije rimwe gusa Mirase ko banganya Interi kiri nyuma hamanota arindwi ari ya gatatu yasize Interi irusha arindwi 31 kuri 28 Mirase ubushize yazamutse neza mu minsi ya nyumirago erega Mirase ino sezon nta match nimwe iratsindwa yo na Napoli ntago baratsindwa ari za mbere ziranganya amanota 31 Roma yarasigaye muri ifite 19 Juventus yari yatangiye nayo ifite 15 bayikubye kabiri bakanarenza bayikubye kabiri barengejeho ni nota rimwe 15 Immobile warazi afite 9 Juve yarasigaye cyane andi bakene ni Budage Bayern Munich na Freiburg ejo baramanuka saa 10:30 manyaje ngirara mu Budage bigaragaza Bayern Munich kirari cyayo we gihozo gwa ari umunyarwanda bingahiri butsinze abakunze ba Borussia Dortmund na Leipzig ofte ni match iryoshye saa Samoya ni gice bakina na Leipzig Leipzig izabyakira Dortmund ni match itoroshye Dortmund maze ni 25 ihagaze nawe muri zirige Bayern Munich 25 irusha rimwe Dortmund Leipzig yarasigaye uko muri zirige ihagaze nawe muri championnat ya 8 Lewandowski afite ibitego 12 Haaland afite 9 kandi Haaland yaragize imvune sinzi yaragarutse ahubwo Haaland nagaragaruka niha musigiye bundi baranganyaga match heruka yari ari muri stade aragatipe ko muri Czech Republic katse igitego kiza mu Burayi kitwa Tomashik bora niko gakurikiyo gafite ibitego 8 kaba kabagendaho nako mu Faransa rero Paris Saint-Germain niyo benshi bakunze kurebiza cyane na Bordeaux kuri wa gatandatu sa Saine zuzuye zishoro Paris Saint-Germain na Bordeaux Bordeaux yakira Paris Saint-Germain kuri uwo musigire na Angers Bordeaux zikiri muzu ari yanyu mu 16 gutyo bari gye nibagirwa ku kibaho Paris Saint-Germain ifite 31 kuri 36 Marseille izakina ku cyumweru Marseille ni ya gatatu nyuma hagatari mu munisi ngo kuko byifashe muri za championnat z'Iburayi nayo ku cyumweru ni ikomeye ya Lyon Arene cyumweru saa 3:45 dushimira Tom Transfers ukeneye imodoka ejo ngira ngo warabyumvise ko Thomas yari hano ni ubwo ni Thomas Damascent nabisobanura byose neza kabisa ko ibintu ntiba byoroshye avuga ati twebwe turabaha akatuye promotion yari ni miliyoni tukayikoroha naho barenza miliyoni kugira ngo ushira promotion yo muri weekend wishyura 60,000 bakaguha icyumba n'imodoka yo gutembera bakagukubita nibyo kurya tanga komande yari bakita babizana kuri 60,000 muri apartment muri apartment promotion ni 60,000 cyo gukora mu munsi kabisa kuvuga ati iyi ni vacances nakoze uyu munsi ubigaragaza umuji muziki hari washyizemo uyu uzamugaruka usubira yo tabazi bwibanze ugagaruka na made in Rwanda cyane byose tabazi bwibanze Tom Transfers akadomora waba afite nishami musanze bubahwe dushimire cyane itende tende muri tende riko muri tende ryaraje ryaraje yararizanye yitwa Mugunga vazine nawe dukorera umuti barizane hano kuri plateau kuko ewan ngomba kuvugana na bosi kabisa itende rero abantu nituja tuvuga itende batazabajya ngo ni rya rindi rye filiya itende ni imbuto zimeze nk'imizabibu bisa n'ubuki iryohera cyane izo mbuto ziraryoha zifite umumaro munini nuvuga ngo umumaro wa mbere ni uko ririnda kwatakwa n'umubiri indwara nk'umwijima nago wakwataka impyiko wapi uruhu ntirushobora guhura n'ikibazo na gito ufata itende turiya tubuto tubiri ku munsi ibaze utubuto tubiri ya iyo rero ni itende abantu baremenyereye babibonaga mu bihugu by'abarabu za Dubai na hehe ariko ahangaha umuntu umwe yaravuze ati reka mbimanure hano mu Rwanda ahanga itende ryageze amalimentation yose muhamagarize nimero murangure kuko abakire baraza babaze itende hamagara kuri izi nimero rero bakuzane 0784 05 46 43 Kigali Date yageze hano mu Rwanda ya SSK
muri za supermarket zimwe zamaze kugeramo hasigaye hake ariko aho ziri ubwo numihamagariye nimero ruduhaye kanyisure mu 07 784 46 83 Yes, ngibyo. Bureba ko ndi makora ari kuvuga iburayi. Ndi makono ko nabonye David Trezeguet ashaka kuba vice president wa River Plate. Kuko mu matora yimirijwe imbere mu minsi yavuba akaba ari ku rutonde no kuvuga ngo ku mwanya wa kabiri. N'umugabo wundi bari kumwe witwa Antonio Caselli urimo wiyamamaza. Yamushyize ku rutonde avuga ati azo ari vice president. Ubwo rero n'umugabo akaba nino kipe yana yikina imyaka cyane yubahwe ariko dukomeza dushimira abafatanye kurwa Mishari Company umuntu ukeneye computer ku mafaranga make hamagara 0784 11 12 bakora hano ku nkuru nziza abongereza nabonye bahamagaye kipe y'igihugu ariko witwa Ian Wright yifatiye ku gahanga Southgate uvuga ati ni gute umuntu nka Ben White umuntu nka umusore aragasore k'ikipe ya Southampton ya ka West Ham yavuze avuga ati ni gute utabahamagaye ugahamagara umuntu nka Marcus Rashford umaze igihe adakina aho ni se wa mugaridiye winaga kwiyongeza tayari bahise bamuhamagara nawe uramuzara ariko asanzwemo uramuzara asanzwemo no muri yarari ariko yarari kuri bench ahubwo nabonye Pickford natitonda ashobora kuzakina igikombe cy'isi ari kuri bench kuko uramwana abonye ari kuzamuka neza wabonye ko niwe ibinyamakuru byose biri kugarukaho gusa ategereje iki ngo abe ari we abanzamo Ramsdale wari ufite rekodi yo kumanura amakipe Arsenal yaramuguze abantu baravuga bati irarimbutse iragiye yahereye kuri Sandra ati amana ikipe yose akandagiye miragenda yahereye kuri Sandra ndi ayimanura mu kicuro cya gatatu ajya muri Burnmouth abarayimanuye mu kicuro cya kabiri na Sheffield biramuguze Sheffield nayo abarayimanuye Arsenal iramuza umuntu bizi neza no bitare no yararebye yatinye no gusinya andi masezerano yaravuze ati abantu baragwira umuntu winaga karindwi mu kirere yes ngibyo rero ubwo naho ku munsi w'ejo saa tatu kugeza saa sita zuzuye neza tunababwira nyine uburyo muzamubona byo bita ejo tuzadufite shwadi umuntu wese azaba afite izi noneho tuzibahe ubishaka ariko hari abatabikora ariko mubara uzaba uyifite uyiha abantu nanjye nza abanyifite kandi ziyose nawe siziba ziya glagaz voisi nawe uzatanga ifuradi ariko uzayitanga bwa mbere mu mateka uzigaragaza yes mwakoze cyane ndashimiye hageze mu nzu y'ibitabo niwe mugiye gukomezanya ndashimiye hageze mu nzu y'ibitabo niwe mugiye gukomezanya